Oppure la pucuraia mi fuggì a cacci. Ihangane kandi ukomere. Turi abanyabyaha pe, sibyo? Rwose ndabyemera, ngenda umunyabyaha. N'ibyaha byose nakoze ndanabyicuza kubera garasi. Ahubwo nta nubwo nari mbizi, nagatanga impamvu yambwiye ngo nago gusa kuba waryamana n'umuntu urenze umwe ni bibi, ahubwo wareba umwe wenyine. Rumva, nago nje nari mbizi. Uriya mugore yabivugiye kenshi. Ihangane kandi ukomere. Ikindi ndende cyo cya kabiri, hari iwacu umuntu yajyaga gusenga ahandi akavayo yihanye umutima watunganye, ariko wajya gusenga iwacu wasohokagamo ubushyuhe ugira ngo bagucaginze bagucometse. Icyo nkundira Roje, iyo Satani atamuteye avugisha ukuri. None se wase no kuzambana byari abazimu badufata, yabaga yatwohereje. Nibyo wa neza ngo be nibyo, kubera ko twabikoraga turi abakozi b'Imana. Mugasambana muri abakozi b'Imana cyane rwose, kandi mugasambana muri hagati yanyu. Twanabibwira udukuriye akadushyigikira cyane. Uyu urabeshye, garasi akabashyigikira. Nta nubwo ari twe twenyine, rega hari n'abandi batavuga amabara ye. Kubw'umutekano wabo bene data nabo bafite ibihamya byabikwemeza. Mwasambanaga hagati yanyu umukobwa n'umusore mwese mubona hariya mu murimo. Birongeye birancanze kandi sinabura kubihamya, kuko nanjye bune navaga mu rugo nambaye inifomu nkahita nkatirayo. Ntujye kwiga? Sinjye kwiga, nkahita nkatirayo ku buryo no mu rugo baje kubimenya bikababera umutwaro. Nari mfite umushinga undihirira kuko nari n'umuhanga, bakajya babona ndasubira inyuma. Rumva umuntu ukurihira nanone akabona ari gusubira inyuma, ntabwo ibyo binabyishimira. No kuyakomeza gutera inkunga biragoye. Nkomeza kujya mu kikundi cya garase gutyo, birangira anamanuriye kishu k'Imana nyine ko kwiga atari ibyanjye. Ujya genda cyane rwose. Urabeshya? Ntabwo mbeshya, kubera ko mfite ibihamya. Hari aho nabo turi kumwe babyemeza, kuko twarabanye icyo gihe twari turi kumwe. Ntabwo ibyo bintu mbibeshya. Ikintu kindi cyababaje umuryango wanjye, ukuntu yabeshye ngo niwangezeho bwa mbere, kuko yarambwiye ati uzavuge ko inzara yari yakwishe ari njye wakugezeho bwa mbere. Ko nagu mbese aramva, arambwiye ati uzigirisha ikinigu ubabare, ku buryo abantu bazabona nyine yuko ibintu byagenze neza. Intego yari afite kwari kugira ngo njyewe uburyo nabibonyemo ni uko mubonye uko ndabona intego yabifitemo yabyari kugira ngo abampaye ubufasha bo hirya no hino bamenye ko yahari icyo yampaye. Ikintu cyababaje no mu rugo ni ukuri, Mana usibye uwo mufiyanse w'uwoshere bari bari kumwe, wasize amahi igitoki mu rugo, bansize mu rugo. Ibindi byose n'umuryango wanjye wakomeje kunkurikirana, mama wacu. Ikintu cyababaje n'ukuntu nagiye gushima hariya kwita imbere y'itangazamakuru, ndimo mvuga ngo yagize gutyo ngo yamaze inzara ngo nguki na nguki. Ahandi hantu ndetse muvumba n'ukuntu kwita ahise avuga ngo guhara mu mama ngo wamukoreyeho umugisha ngo ashobora kugira ngo muzabirebe birahari, ngo kugira ngo ngabone yuko ngo nyine ngo bangezeho. Kandi ni ukuri, nta n'ifu y'igikoma garase yigeze angurira. Manitse amaboko, ntabwo ndi kubeshya. Byageze naho inzara inyica nkajya muhamagara nkavuga ati koko nk'ukuntu nahagaze kuriya nkashima inzara ikaba iri kundya gutya, byibuze wamuhamagara nkamubwira akamba n'igihumbi nkaba naravugiye ukuri. Namuhamagara akambwira ngo arahuze. Nshimiye umubyeyi wanjye mami, aleluya. Ubwo yigeze atuma nicwa n'inzara, ame nta nubwo nigeze mbura igikoma cyo kunywa, nta nubwo nigeze mbura icyo kwambika umwana.
yambaye hafi ndi kwa muganga akimara kumenya ko ndi kwa muganga yaje kundeba mami warakoze ubwo yageze atuma ameranwa no mu bitaro hame yarankurikiranye anyishyurire mami ndagushimiye ba nimba udafite umubyeyi ndakwinginze umwishingikirizeho ame kubera ko ni umubyeyi ntabwo ajya atererana abana be haleluya Eh, jeje n'ijwi ryawe. Uti cyane rwose. Kina umwani. Eh hajemo ni pari ariko muraba rokore kabisa pari ryabaye pari eh yamageje ijwi rya jista abantu bararize bamuguye kenshi ngo nindeke garase na mukuru wanjye kwa mama wacu bakajya bambwira ngo nakiza nzamubona aho nzarira gusa nzaruha yangana gusa nyine nkabimama twi kubera ko ndarabase n'umuhanuzi kandi twari tumaze kwemera ko Imana ivuga tukavuga tuti ni Imana yabivuze ariko mfasha mikoro nkwereke yani byo pe ni yicare ne yicare ndamwicaje imambu aho yahereye gute umuntu ashobora gufata amafoto yabereye Marene Zambia agahimba inkuru agahimba inkuru njewe ntanye nk'umuntu uri kwakira Yesu n'umukiza bushashe ejo bundi barambateza bundi bushashe uri kumva gara ndakwicaje nkwicaje ahangaha niho nkwicaje kuko ibinyoma byawe byose twabitahuye zaburi nshya waba utegaga urugendo imahanga cyangwa se ahubwo witegura gusura u Rwanda igisubizo ni kimwe rukumbi Main Tours and Travels Limited dukata amatike y'indege yahariho hose tukanatanga ubwishingizi bw'ingendo Travel Insurance waba wifuza gukodisha imodoka yaba iy'iminsi mike cyangwa myinshi ubwoko ubwo ari bwo bwose turayikubonera ku giciro cyiza si ibyo gusa kandi kuko tunagufasha kubona apartment ihebuje
kiberanye nawe. Dusanga udukorera kuri Saint Famille cyangwa duhamagare kuri 0788303 769 cyangwa 0783982658 wala twandikira kuri maintoursltd@gmail.com. Sanga ndi makuru ku rubuga maintoursltd.com. Main Tours and Travels Limited. Make the right move. Yes, ndagusuje cyane wo kurikiza abone cyane amahoro y'Imana abane nawe. Mwifurije kugubwa neza aho uri hose. Twebwe turi ku mugoroba wo ku munsi wa kabiri, ariko kandi ushobora kudukurikira ari ku manywa cyangwa se uri ku mugoroba. Amahoro y'Imana akomeze kuba kuri wowe ndetse n'abawe bose. Ineza y'Imana ikomeze kuba bugufi bwawe. Ndagira ngo rero tuhite twihuta cyane kuko amasaha yagiye. Nakire Roger ufite mikrofone atangira dusuza twibwire hanyuma tuze kuganira. Ndabashoje mu izina rya Yesu Kristo, amazina ni yayandi twa Byiringiro Rongine. Ndi umugabo. Uri umugabo. Mane bamugisha. Roger umeze neza? Yameze neza, wese ndasirimutse. Uyu mwana w'umukobwa amaze iminota myinshi cyane agutegereje, uri hehe? Urabizi ko hano hanze haba hari ubuzima bugiye butandukanye. Nari ndimo ndakubara, niyo mpamvu natinzeho. Niyo mpamvu watinzeho? Ariko ngize nk'abagabo ndirukanga ndahagera. Uyu mukobwa muri kumwe rero bwa mwakire kuri Zabu Nishya. Ndagira ngo mutubwire, numara kumutubwira nawe tuze kumuha mikorofone dusuhuze. Tuze gufata umwanya tuganire. Uyu mukobwa yitwa Uwase. Abantu bamwe bamumenye kuri social media. Avuga ko namuteye inda. Ariko mu buzima busanzwe twese twasengeraga muri groupe imwe yo kwa Grace. Yitwa ngo iki? Yitwa Urumuri. Urakoze cyane. Reka twakire rero Uwase nawe adusuhuze. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Yego. Yitwa Uwase. Yitwa Uwase. Irindi. Amazina yo kundangamuntu naba Uwineza Ariete. Yitwa Uwineza Ariete. Yego. Yesu aguha umugisha. Reka dutangire dusenga Imana, ariko ntago aba bantu baje ari bonyine, ari kumwe n'abandi bantu batari bake rwose baje babaherekeje kubw'impamvu z'umutekano wabo. Bifuje ko tutari buze kubagaragaza bitewe n'uko hari byinshi bikihishe inyuma cyane bifuza ko bijya kumugaragara, ariko ntibibagireho ingaruka. Ndagushimiye cyane rero wowe wafashe umwanya wo kurikira kino kiganiro. Nzi neza yuko uri buze kunguka kumenya Imana binyuze muri kino kiganiro, kugira ngo murusheho kumenya ibibera mu isi y'imyuka ariko yitirirwa Umwuka Wera. Niyo mpamvu duhora dukora ibiganiro nk'ibi ngibi kugira ngo dusenyere Satani, aho Satani yihinduye marayika w'umucyo akinjira mu rusengero, abantu bakaza baje gushaka Imana nyamara hari izindi mbaraga zibyihisha inyuma. Reka dusenge Imana rero hanyuma tuganire. Mana Data twese uri mu ijuru, mu izina rya Yesu Kristo turakubakiye kuko ukwiriye kubahwa, tugushyize hejuru, ni wowe wenyine kiranuka muri byose. Twe turi abanyantege nkeya, twambaye inyama n'amaraso, ariko ijambo ryawe ratubwira ngo dutere ikirenge mu cya Kristo. Nyemere rero mu izina rya Yesu Kristo uzube mu ruhande rwacu. Twemera intege nke zacu, ariko twemera imbaraga zawe. Niyo mpamvu tugusabye kujya ngo uzube mu ruhande rwacu, kugira ngo ibyo tuza kuvuga byose tubivuge tuvugishijwe nawe. Ikitagweje icyubahiro uturinde kukivuga, ikiyagweje icyubahiro cyonyine ari cyo kivugirwa n'abantu mu izina rya Yesu. Amen. Yes, Uwase, bambwiye ko ufite umwana. Ndagira ngo mbere y'uko dukomeza ubanze uze umufate, mufate abantu bamubone tuze gukomeza. Si byo byiza? Nta kibazo. Urakoze cyane. Reka Roger tubanze tuganire nawe. Roger, yes. Buriya ngiye nkunda ibintu biri mu mucyo. Ubushize tuganira watubwiye urugendo wagiranye n'uriya muyobozi wanyu w'amasengesho. Yes. Mujya Uganda, imiti mwakuyeyo, ibuye mwakuyeyo, uburyo mwogejwe amazi, byose warabitubwiye. Hanyuma nyuma yaho hashize nk'iminsi nk'ine cyangwa itanu, haza gusohoka rekodi bavuga yuko ari rekodi yawe. Isa nk'ivuguruza ibyo wari wavuze byose. Ugaragaza yuko nguzi gutegura, ngo uri umuteguzi, nguzi gutwika. Yego. Ndagira ngo ibyo bintu banze ubishyireho umucyo kandi ubisobanure neza. Urabizi ko njyewe nagize nkubwira nti ngiye igihe cyose nzasanga
uri mu mafuti witwikira izina ry'Imana ntabwo nzigena nca ku ruhande yego ni nabyo abantu benshi bakunda kumpora akavuga bati rwose bira nti wari ukwiriye kubikora ariko ibintu byose muzajya mukora by'amafuti byitwikiriye emera ko wagize intege nkeya n'ubishyiramo Imana ariko n'ubishyiramo Imana aho ngaho ntabwo turibuze kumvikana byagenze gute kugira ngo uganire n'umuntu kuri telefone uvuge ibintu bitandukanye n'ibyo wavuze kuri kamera ya kintu ndagishyiraho umucyo ndetse na cyane habayemo nyuma ko mva gukora ikiganiro habayemo guhamagarwa n'umuntu umuntu akajya mbwira yuko ari mu karere ka Musanze yego hanyuma urumva ko ntamenye uwo ari we kenshi akajya mbwira ngo tubonane ngo tuganire ku by'umurimo w'Imana nkamubwira ati rero njyewe nago byanshobokera ko twahita dusa nk'ababonana kenze wowe n'udusura mu rugo ukazaza mu rugo arambwira ati ariko niyo ubwo twanabonana hago uzambona uboneka atari ubwa mbere umbonye yego ndamubwira ati nta kintu bitwaye ntibigukundira uzaza mu rugo hanyuma rero njyewe nyuma bigezemo hagati ambwira ko situasiyo mazemo iminsi arimo arazibona ngomba kumuha madamu bakavugana madamu baravuganye narindi ndi mu rugo icyo gihe aramubaza turiba wumva nigeze nakumva ikiganiro uvuga ko muzakenera amafaranga yo gukora ushaka gucuruza imyenda ndetse urumva watangiza ngahe hanyuma rero madamu aramubwira ati byonyine ndamutse mbonye 150 nta kintu byaba bitwaye arangije arambwira ati hahita amubwira ati nta kibazo reka mvugane n'umugabo wawe nzabanze mure nawe hanyuma nibwo nzahita mbahereza igisubizo hanyuma madana amubwira ati se ahubwo kugira ngo uhure n'umugabo wanjye nta buryo watubwira ahubwo ahure tukazagusura hanyuma rero birangira madamu birangira uwo mudamu amubwira ati oya ntabwo ngo byakunda koko muzano ntabwo nkunda abantu bangendera mu rugo hanyuma rero undi aramubwira ati se niba wumva ushaka koko tuba abana bawe mu buryo bwo kudufasha ntabwo wareka abana bakajya basura umubyeyi nk'uko wabidusabye undi aramubwira ati ibyo ngibyo tuzabivuganaho nyuma hanyuma rero ubwo twinjiye muri gahunda ya biriya atangira mbwira donc anyereka nkaho yagendanye cyane na Grace baziranye ambwira uko bajyanye Bugande ambwira uburyo baba hariya navuze na wahazi nkajya nikiriza bura amajwi amwe ntabwo yashizeho ariko aracyayafite nkajya nge nikiriza nkubwira ati we turi mu byati n'umuntu mubi cyane nkavuganye nyine urumva umuntu uri kumbwira nanjye narikirizaga bigera aho ngaho twavuganye hafi nk'isaha yose bigera aho ngaho biba ngombwa yuko ambwira ko yanagiye iwe akamubwira ngo Imana iravuze ngo namuhereze televiziyo anamuhereze na rigiteri reka tujye ku byo yavuze aha ku byo twe twumvishije byagiye ubwo nyine hari nkweretse inzira byanyuze birumvikana ko mwajye mugana byinshi akagenda akata bimwe na bimwe ariko kuki hari ibyo wavuze bitandukanye hanyuma rero bizazaza kuba ngombwa yuko ambaza amakuru ajyanye na biriya ngenda ndanyijeje ndamubwira ati rero njyewe ntabwo ari igihe cyo kugira ngo ntangaze amakuru ibintu wumva urimo gushaka ntabwo njyewe nabivuga aka kanya kuko koko ntabwo nzi uwo ndimo mbibwira ati se wambwira basi uko urimo wiyumva nibwo namubwiye kuriya mwabyumvishije ndamubwira ati igihe nikigera amakuru nzayasohora hanyuma ntangazwa no kubona yuko kuko nyuma twagiyeyo njyewe na madamu twavuye uwo munsi njyewe na madamu uko umusura dusanga nta nubwo ari n'uw'Umusanze ahubwo hubakaritse hafi yaho twasengeraga kuki wamubeshye ibitandukanye n'ukuri numvaga ko byanga bikunda urumva ko yari amaye ukuri kwe hari ukuntu umuntu akubwira ukumva ni nk'intelligence irimo ija ishaka kugukuramo amakuru nkamubwira ibitandukanye n'ibyo ari byo rovugiye ku karubanda abantu bose bumva donc njyewe kuko urumva ntabwo nari nzi ngo ndikubwira muntu ki kuko turimo tugana ku musozi w'iki ngiki rero ugitindeho ntabwo uraba umunyakuri uracyari umunyabyaha
kumunyabyaha se ni nuko koko nababa narashatse gutangariza amakuru uriya wayashakaga oye ntabwo washaka si ikibazo cyo kwanga kumutangariza amakuru ahubwo ni ikibazo cyo kubeshya iyo umubwira uti se nta makuru ndi buguhe ariko ntumubeshye nuzuko jamari y'Imana ivuga ngo hanze azabiki eh azaba yababeshya nyine nise kucyo amazi saa yose uri kubeshya umuntu ngewe numvaga ko atari ngombwa yuko mubwira ibyo nagombaga kumubwira byo yuko nibyo watangaje nabyo beshya oya da none twamenye ukura rukuhe mbeshyane twamenye ukura rukuhe kandi noneho ko nta bintu byo kubeshya birimo kuriya niko kuri narababwiye ndi mu kiganiro hano uri buramutse guhamagaye vuba ati ibi bintu bavuze bisobanure ubu ngubu none yaramutse impamagaye nagenda ntagenda nkitaba nkabisa nyine iramuze vuze ngo ibi bintu watangaje kuri social media wagenda ukabisubiramo nkuko wabivuze nagenda nkabisubiramo nkuko nabivuze gatanu ku kandi uravugisha ukuri cyane nyamara Roger dore murangira rutse kuvuga ati abantu bari kugenda basebya abandi babatuka babasebya babatanga amafaranga kugira ngo basebye ibyo yabahagurukiye nge na muntu n'uyu numwe wamaye amafaranga wowe ikibazo si icyo ngicyo bashobora no kutayaguha ariko kubw'inyungu zawe runaka ugasebya umuntu kubera impamvu noneho kugira ngo mwemere ko nibyo nge natangaje ari ukuri nta n'ubwo mbifitiye hari ibimenyetso by'abandi bagiye bajyanayo aho twakuraga izo mbaraga kamemure bifashe indi ntera mpamya neza ko urwego rwacu rwari burukurikije itegeko neza twanagera iyo byavaga n'ubundi ntabwo wajya gufata batarabanza kusaba ibimenyetso kugeza nawe twanagera hehe iyo byavaga bagusabye iryo buye wari kure ko wavuze ko twajyayo birashoboka ko ako ntagiryo naba mfite kuko naritaye ariko aho narikuyeho harahari ndagushimiye cyane hari ikindi kintu watangaje uvuga ko hari amabanga ngiye mfitanye n'uwo mugore ubivugira kuri shene ntazi uko yitwa uravuga ngo hari amabanga dufitanye itagira ngo uyatangaze n'abantu bo mu rumuri bicaye ahangaha bumva byose mbivanayo njyewe umunsi najyaga gukora ikiganiro ku ikaze kwa Claude bwa mbere kivuganira garasi nahagurutse yambwiye ibintu bitatu yarambwiye ati haguruka ugende umvuganire mwana wanjye kuko ndabona imihanda yanyereye apanga njyewe apanga n'undi muntu w'umugabo we navuze umugore wari hano apanga n'undi ndi mukobwa nanone uri imbere cyane cyane ibyo bakoreye umugabo we apanga hamwe n'undi mukobwa wundi wo muri groupe nanone wabaga uri hafi ye cyane nk'uko nanjye nabaga ndi hafi hanyuma dupanga ko tuzagenda mu bika bigiye bitandukanye ahubwo ndababanziriza maguruka ambwiye ibintu bitatu arambwira ati ugende umvuganire yuko njyewe nta gahunda nyifitanye nka Ephraim ugende umvuganire yuko mwari mwajejeje no kumfata ku kibuga cy'indege kandi atari we twari twagiye gufata ubwo twari twagiye gufata marene icyo gihe marene uwari kuba marene we hanyuma rero bihita biba ngombwa ko anambwira ati kandi nicyo ngiyeho wibuke ko Brazil yatangiranye nawe mu bukwe bwawe nuko natacye nyifite ariko ya marikode nari nyafite yatangiranye nawe aza gukura mu cyumba Brazil ukimara kujya mu Bugesera ukorayo hari amagambo mbo yagendaga mbwira yawe donc kuva tutwava gukora inkuru hahandi kuri wa mama wabaga muri toilette niho ibintu byatangiriye atangira ashaka donc kukunyengisha cyane hanyuma ambwira ko hari amagambo we uri kugenda umvuga ngiye noneho nihuta ngiye gukora ikiganiro cyo kwa Claude arambwira ati wibuke ko Brazil kuva mwatangiranye n'ibihumbi ijana yaguhaye yonyine n'ayandi mafaranga araguha kandi mu bukwe bwawe bwose yarabukamiye n'ibyo bihumbi ijana si njye wabiguhaye mva ni wowe rwose ntabwo ari njye wabiguhaye donc ni uwagutumye unaza uneza gukora ikiganiro uza kundeba waravuze ngo hari umuntu wambonye aranyishimira
arambira ngo uzaje donc arakubwira ngo uzaje kundebera ura muhungu yego nibwo rero wazaga nibwo rero yahise ambira ati urebe ko nubukwe bwawe mu werekanwa yarabukameye yarinjije mu murenge yarabukameye yarinjije nta kintu yagufashije bigaragare ko hari amagambo bamubwiye yatumye ataza akugufasha kandi hari amakuru mfite yuko hari abantu yagiye aca mu mugikari abaka intwererano yawe iyo ntwererano yakugezeho namubwiye ati ntayo nabonye ati rero umva reka nkubwire ugende uvuge ko Brazil yakuririye amafaranga yubukwe nkurangiza unavuge ni njye ubikwibwiriye unavuge ko igitumye yaciriye uriya mukobwa ngo ni Josiane hari gahunda mwapanganye yuko we ari bwirwaze kugira ngo mubone amafaranga garasi ahubwo bihurira na yuko mwebwe mutumvikanye navuga mwebwe mutumvikanye kuko amafaranga azaza kuko hatagufitiye icyizere yumvaga uzamujye arakubwira ngo amafaranga ajya cako kuri nomero ye urangije urabyanga nawe rero wanga ko azajya cako kuri nomero yiwe mwese nyine birangira ngo urakaye niko kwakira Josiane ingamute hanze niyo mpamvu njyewe rero nkora kwa Claude nari na bamutanze ya nkora kwa Claude nari navuze ngo nari navuze ngo njyewe yari yambwiye ngo ugende uvuge ayo magambo yuko ariyo beef mfitanye na Brazil akaba ariyo mpamvu inkuru yanjye arimo arayicyuhamo cyane hakine ndengejeho nuko ngo uko byagenze niyo mpamvu ntayivuze kwa Claude igituma nayivuze kwa Claude yahise ambwira ngo ibya Brazil na Garasi bubyihoreye tuzabigarukaho kuyindisize yindi yego niyo mpamvu kwa Claude ntabivuze noneho rero hari ahandi nagiye bumvishije iriya yo kwa Claude kuriya nashojejeje mvuga ngo inyuma hari inkuru ya Garase na Brazil babimbazaho mbona na buryo kundi ndi bubiharakanemo ndabisobanura kandi ndumva uko mbisobanuye ni nako nabisobanuye naho ngaho yes yakwishyuye ngaye se akubwiye ibyo bintu sha uwo munsi yampaye bitanu rwose pe biragaragara rwose uwo munsi yampaye bitanu yatumye uba n'inzobe ubwo zaho kanyizemo ni reka dukomeze uyu mukobwa muri kumwe ndagira ngo mwakire ariko niwe wambwiye ngo ndumva nshaka kuzana n'umuntu nagiye nkubwira yuko twakuranye icyaha ndakubwira nti umuzane sinakubaza byinshi ariko mbere ko tumwakira kuki wifuje ko aza kuri zaburishya igituma na nkabyifuje kandi yanabikoze zeze neza ntabwo yaje ari wenyine kugira ngo amaze imwe aveho ejo mu gitondo nibwo bwakeye amamagara sinamwitaba anyandikira message arambwira ati Roje ndakwinginze wakwemera ukavugana nanjye sinzi nimba mba wenda nagenda nzisoma cyangwa se ntakibazo zisome nta kibazo dufite umwanya kabisa ufite n'agatelefone keza rwose ni gatushe ya nuzabashyize nayo mfite yarapfuye rumagaze nabi natacu mfite oya humura yaranditse ngo Roje umeze neza njyewe umbabarire pe nari narahumuka neza ngo menye Garase ni muntu ki ndashaka kuvugana nawe nubishaka kuko Garase ni mubi pe yego iyo ni ya mbere yanyandikiye hanyuma ya kabiri yaje ivuga ngo Roje nkubwije ngo ume niko yanditse ume umwanya wawe gusa ntusabye imbabazi gutukisha
umutwe ubwo yashatse ubwo kwandika yenda izina ryawe ariko ndabona yaranditse ngo umutwe kuri kuri kuriya yaranditse ngo gutukisha aha yes kugutesha umutwe kuriya ngo waneye inda biriya byose ni garansi wabimbwiye ngo nuserereze kuva yamenya ko numwite niwe wambwiye ngo mbeshe ko inda ari yawe no kugeza kubitangaza makuru mvuga kuriya n'ubugambanyi bwe garasi wambeshye ngo arama ibihumbi 300 na simati nkomeze ziracyahari arongera ngo Roger ntabwo twavugana byinshi kuko njyewe nawe nta sura nziza dufitanye dufitanye gusa niwumva ukeneye kumenya imva n'imvano ya biriya biganiro nakoze uzambwire nuhe ibimenyetso ibimenyetso n'ibihamya bigaragaza garasi byose niwe wabinshizemo njyewe sinashobora kujya kwitangaza makuru ngo meme ngo meme akaruru na garasi gusa byibuze wowe uzikuzeho umugayo yatumye ntushyiraho nimumamagara nzabisobanura neza kuko ubu menye garasi ni muntu ki sawa umunsi mwiza gusa imasore rekeraho ngaho yego ni ibintu biteye ubwo ntekereza ko niyo message uwase yanditse afite agahinda kenshi ko mu mutima no kwicuza nyine ubugome cyangwa se kugwa mu mutego yaguyemo ndagira ngo nyine nanamwe mubwire nikomera bibaho ko umuntu ashobora nyine kugwa mu ikosa ari gushijwemo n'umuntu Roger yes wigeze kumbwira ko wakundanye na Uwase mwarakundanye yego mwatandukanyijwe n'iki twatandukanijwe nuko nagiye mbere y'uko ibintu mbivuga banza umbwire niba umugore wabizi arabizi ko turi kuganira arabizi okay mwarakundanye yego kuko donke njya ko akumenyana nawe ahantu nabaye mvuguruza ahantu garase yavuze ngo naje mu mujyi wa Kigali oya wihavuguruza wevuga ibyawe yes impamvu ntagira ngo inkwinjiza uburyo namenyanye na nawe ninjira mu mujyi wa Kigali njyewe ahantu twabaye ahantu nagiye kuba njyewe Uwase niwe wahadushakiye niwe wadushakiye inzu atujyana ahantu hegereye urusengero abahungu bawe baje gukamera barahazi igipangu cyegeranye naho nabaga aho twasengeraga groupe Uwase rero niwe watujyanyeyo uwo munsi nibwo bwakeye garasi arambwira ati rero dore nkwereka abantu utazigera ugwa mu biganza byabo Uwase nguyu ananyerekana mukuru we arambwira ngo abangaba nuhura n'ikibazo kimwe runaka mu rugo wenda usanze bitatunganye ugenda ujyeyo bazajya bakwitaho amproposa kwa Uwase bwa mbere ninjirayo najyanye nawe bwa kabiri njyayo najyanye na mukuru we hanyuma urumva abantu bagendana bakomenikana birangira tubaye nk'ababinshuti yego ubwo nakwerekaga inzira namenyanyemo nawe yego hanyuma rero birangira bibaye ngombwa koko dukorana ikiganiro nje nawe
uza kunsura hahandi ku kazi aho nakoraga ikiyede wase twari inshuti hanyuma rero umunsi nakoraga ikiganiro ni nabwo ko nabonye makazi ndagenda ngiye rero ko communication yayisicika ntitwakomezanye nuko ngo uko byarangiye akintu mwapfuye dasanga akintu twapfuye dore ngo uyu nawe dore ngo uyu pe na bari bubyivugira nta kintu ugeze mpfana yego urakoze cyane muri uwo mubano mwari mufitanye bitewe nuko mwasengaga imana mu cyumba ariko munakunda kuba mu muri kumwe cyane no kutirinda niho mwajyaga mugira gutya mugakorana n'ibicumuro oya ntago ari kenshi nirimwe ye mwabikoze rimwe gusa mwabikoze rimwe rimwe wenda cyakabiri oya ntakabiri karimo yego okay wase nyemerera dufate microphone nubwo nzi ko wenda bitaza gukorohera umutego uriya mugore yakugushijemo watewe n'iki byagenze gute ese gusama kwawe byagenze gute urihangana kubikubaza ni ibintu nyine bitanejeje ni inkuru itanejeje ariko kandi nanone ntago ari uwa mbere nkubonye kuri kamera nigeze kubona ku yindi kamera urimo uravuga kuroje yaguteye inda bimara nk'isaha yose ikiganiro cyafashe nk'isaha yose uri kuvuga ko yaguteye inda none waguteye inda rero muricaranye cyangwa utuganirire murakoze njyewe mpamvu nyamukuru ndangaha ni ugusaba imbabazi kubera ko ibi bintu nta handi hantu nari kumva ko nabohokera ikintu nakoze gusa ntabwo ari njye wabyiteye nafatiranyijwe n'ubuzima mbayemo mfatiranywa nyine n'imibereho yanjye bituma ngwa muri icyo cyaha cyo kuba nabeshyera umuntu kubera ko n'uburyo umuntu yansanzemo ambwira ngo mbeshyere umuntu nyine ni ubuzima yabonaga mbayemo kandi koko nkanjye nk'ukuntu nabonaga n'uburyo numvaga arimo arabimbwira ntabwo rwose nari kubyanga pe kandi noneho n'umuntu nizeraga nkavuga ni tumaranye igihe ni umubyeyi nta n'ubwo yanandya abwa iki kintu nakitesha yego ubundi grace mwamenyenye gute inde uwo mubyeyi mwamenyenye gute grace twamenyenye kera cyane nyiri umwana muto nyiri umunyeshuri uri umunyeshuri ufite imyaka ingahe ubwo nigaga primaire mu wa gatandatu mwamenyenye gute se twamenyenye yari afite icyumba cy'amasengesho mu Gisasa ngenda nkasengayo bisanzwe nkataha rimwe na rimwe kuko nyine nta nyine nari umwana ntabwo nari nakamenyeye byo gusenga neza gusa kubera kujya muri icyo cyumba cy'amasengesho bituma amenyana na grace wajyaga mu cyumba cy'amasengesho ufite imyaka ingahe uri mutoya gutyo gute ko nzi ko ababyeyi inshuro nyinshi badakunze kwemerera abana babo kujya mu byuma by'amasengesho urebye ni igikundi cya grace kuko yaratubwira ati turi abana turere kuko yajyaga dutumira no mu masengesho ababyeyi ufite aya naba mfite mfite mama wacu ni we usigaye ari mama ni nawe wakureraga icyo gihe ni oya muri icyo gihe nari mama yari akiriho na nyogokuru ariko papa adahari oya yego gusa mama ntabwo ubwo atakiriho ntabwo twabanaga nabanaga na nyogokuru yego ubwo rero nyogokuru kubera ko yari umuntu wisaziye kandi wa mugani nga grace ko yaraje mu buzima bwanjye avuga ati ngiye kubarera mbakuze muse dukura nyine yaratwegereje cyane mu buryo bushoboka yego mwari benshi twari benshi hari n'abandi bana barahari groupe yari groupe ya mbere twaba twaramucyo iyo groupe niyo ya mbere ya grace abo bana nibo twari turi kumwe kubera ko ni nayo groupe yaciyemo mu bana igiheruka ajya hanze abana yasize bakasenga bakamureka agasigana natwe abo bana nibo twari kumwe na grace nabo ngabo yego hanyuma rero aravuga ngo agiye kubarera aravuga ngo agiye kuturera apanga amasengesho akansibisha ishuri naba nanavuye njye bune navaga mu rugo nambaye inifomu
nkahita nkatirayo ntujye kwiga nisi njye kwiga nkahita nkatirayo ewe ku buryo no mu rugo baje kubimenya bikababera umutwaro nari mfite umushinga undihirira kuko nari n'umuhanga bakajya babona ndasubira inyuma rumva umuntu ukurihira nanone akabona ari gusubira inyuma ntabwo ibyo bintu byishimira no kuyakomeza gutera inkunga biragoye nkomeza kujya mu kikundi cya garase gutyo birangira anamanuriye kishu k'Imana nyine ko kwiga atari ibyanjye ujyagenda cyane rwose urabeshya nago mbeshya kubera ko mfite ibihamya harawo nabo turi kumwe babyemeza kuko twarabanye icyo gihe twari turi kumwe nago ibyo bintu mbibeshya ishuri rivamo ndivamo neza ndivamo pe burundu nyamara mwa bantu mwe mudukurikiye kuri zaburi nshya ibi bintu mukajya mubyumva ngo mubiterere iyo ngiyo Rwanda rwagushije ishyano ndababwiza ukuri gusa ufite n'umushinga kwishyurira ishuri ufite rwose mama wacu n'umugabo wo kubihamya bamuguye kenshi ngo nindeke garase na mukuru wanjye kwa mama wacu bakajya bambwira ngo nakiza nzamubona aho nzarira gusa nzaruha yangana gusa nyine nkabima amatwi kubera ko ndarabase n'umuhanuzi kandi twari tumaze kwemera ko Imana ivuga tukavuga tuti ni Imana yabivuze birumvikana mukuru wanjye nyine akajya ngira inama mama wacu akajya avuga tuhogarase ukuru wanjye we yari yakiriye nta kintu yari kuvuga gusa muri iyo gurupe hari harimo abantu bazima bakangira inama ariko akabangira ko bangira inama ari nayo mpamvu yatumye iyo gurupe ya mbere isenyuka ariyo yabanagamo n'umugabo wa mbere papa Shema habagamo abantu bareba kure kandi hakabamo n'abahanuzi banura by'ukuri babona ibye twahugurwa karasa akabifata nabi nyina ko gucikamo kabiri ku iyo gurupe batwaramo icyo agasigara nyine ari mu gikundi cya wenyine n'abandi bamukurikiye icyo gihe oya ninabwo nakomeje kwiga ngera muri wa gatatu secondaire ahubwo nongeye kumukurikira nibwo byabuhuriye ni ukuvuga ngo umunsi mwari muri kumwe wavuye mu ishuri gurupe imaze gucikamo kabiri batwaramo cyo ugarura ubwenge usubira mu ishuri umwongeye gusubirana mu wa gatatu secondaire arongeye ari gukuramo yego ayiwe data ubwo mba mukurikiye gutyo nyine umuryango nyine risa nk'ibibaye ibibazo aho agiriye hanze yigeze kujya hanze amarayo igihe n'abakobwa be bandi yareraga amarayo igihe kinini cyane ahagarukiye rero niho nongeye nanone yarampamagaye arambwira ati ngwino nsange mu masiza anyihamagariye sinajyayo anumaho umwana uwo mwana w'umukobwa twabanaga nawe muri iyo gurupe gusa we nawe yari yaragendeye mu gikundi cya kabiri cya garase arangije uwo mwana niyo wansanze mu rugo arahanyikurira anjyana mu masiza aho garase yavuye hanze akaza kuba naragiye yampaye inote y'ibihumbi bitanu mu gutaha ndataha ngera mu rugo nyine gusa nta n'ibintu umva nanagezeyo rwose nsanga yarahindutse abona n'ubundi nta no kunyiteza gusa nyine mbifata nk'ibiraho ubwo hashingiye icyumba niko akomeza kunyikuruzaho garase njyewe ni ukuri ndasaba imbabazi kubera ko n'ubuzima mbayemo n'ukomeza uko ntago nshidikanya ko atari wabingize ntago nabishidikanya oya muvumo wamaye niwe utumye nduha aka kageni karasi yatumye mbeshya ibinyoma byinshi umuryango uranyanga akajya avuga ngo nimvuge kantunze kandi atantunze akajya avuga ngo nimvuge kandi akajya arirwa abeshya abantu ngo anyishyurire inzu kandi nyogokuru akimara gupfa urumva ntabwo umuryango wanjye wari kunjugunya hanze mpaye inzu nyine ngomba kuba nibereyemo njye simbeshya ahubwo abigira iturufu yo kubeshya rubanda n'isi yose ngo anyishyurire inzu
Eh kandi yonzi niyo nyogokuru. Kandi yonzi niyo nyogokuru wanje abara gupfa umuryango warateranye. Avuga ati nago twakureka ngo wandagare. Komeza ube maho ngaho nibikemuka cyangwa tukagira ukundi tupanga ibyo ni by'umuryango. Gusa ikintu cyambabaje nuko nagenda birisha ngo ninganyishyurira inzu ngarangaburira Grace yatumye mbeshya. Reka twihute gatoya kandi wihangane ukomere nyine wabaye mu isi y'ikinyoma wabaye mu isi y'ikinyoma nta kuntu utabura kwicuza. Ukundana na Roje mwageze mu ratandukana waje gusama gute? Ngiye nkundana na Roje twaratandukanye. Gusa nkundana na Roje ngiye hari undi musore twari turi kumwe. Warabatendekaga gusa Grace akajya amanurira ko Roje ari we wanjye. Cyane rero ndumva noneho bimaze kuncanga ndumva noneho mu mutwe wanjye ibintu bibaye byinshi kabisa. Wowe wari ufite umusore ukunda? Ye yarahari rwose umukunda n'umutima wawe wose cyane n'Imana yo mwijuri irabizi nawe akaba gukunda cyane cyane birenze cyane ahubwo arankunda cyane. Hanyuma se Grace azamate Ruje azamate ngiye uwo musore Brazil uwo musore mvuga nkunda yankunze aziko ndi umufiyemeri. Sibyo barabyaye imbere. Mfite abana babiri. Ese buryo ufite abana babiri? Cyane. Umuntu akurebye yagira ngo nta mwana n'umwe ufite. Yewe yankunze abizi. Arankunda gusagara. Ufite umwana umwe? Icyo gihe ufite umwana umwe? Ndi kukubwira ngo yankunze mfite abana babiri. Ubu ufite batatu? Cyane. Yankunze mfite abana babiri. Yego. Arankunda deja n'umuryango wanjye urabimenya. None se tukiri aho ngaho. Nukuwa nguwa vya yabana babiri uwa muri ya grupe ya Grace. Yego. Yego. Nyibamo. Ubwo rero Grace. Ubwo birumvikana n'ubuzima bubi mwaba wabagamo warije wagira gutyo gashiduka nyine wasamye bite n'imibereho. N'ubuzima nyine nibirebire byasaba kuba bire nabivuga ariko nibirebire. Ahubwo wari ufite umusore wagukunze atitaye kufite abana babiri. Atabyitayeho. Yego. Gusa Grace yakajyambwira ko Roje ari we wanjye. Aguhanurira. Cyane ko ari we wanjye. Yego. Nanjye rero nkavuga nise nimba Imana igaragaza ko Roje ari uwo wanjye, ubundi ndajya hanze nshaka iki kindi. Wakundi wemeraga ko ari umuhanuzi ati ni Imana buriya yabivuze. Cyane rwose. Ariko se we wasenga ko nawe wambwiye ko uri umuhanuzi kazi ukumva birameze bite? Ngiyewe yo nasengaga nago nabibonaga ko Roje tuzabana. Yego. Nago nabibonaga. Gusa na Grace naranabimubwiraga akambwira ati rwose ati ntago inzozi ziza zose nta nubwo umuhanuzi abona byose ati wowe tuza muzabana. Ukira ngo reka nibarize Roje. Roje wari warabiganiriyeho n'uriya muhanuzi ko agomba kugupangira uwase, kuko biragaragara ko wase ari umukobwa mwiza usa neza umeze neza uravuga uti wenda sinamubasha kumutereta mu nteretere. Ubundi izo kuri ndabizo iyo satana ataguteye ntago giye. Ubundi akabigaze ka nkakweza. Ubundi nge ntababwiye ngo nyigira mu mujyi wa Kigali. Ya mproposhe kwa wasi. Yarakubwiye ati yarambwiye ati ntukagire ikibazo uriya aranibana. Warabitubwiye. Narabibabwiye. Hanyuma rero wenyine ubwo yumvaga ko nubundi uko yahanuriraga uyu nguyu nako nanjye yamanurira. Nawe yarazaga akaguha. Ntabwo ari ibintu mwapanze muri babiri. Ntabwo ari ibintu twapanze. Yarabiguhanuriye. Yarabimanuriraga. Nuvuga ngo nawe wakunze uwase atari uko umukunze bya nyabyo ahubwo ari uko bagunze. Twagendeye mu kuvuga ngo ni umuhanuzi kamema. Kuko iyo utaramenya ikiri mu gihuru, uvugira ngo igihuru ni umutekano. Niko byagenze. Akabimanurira. Ubwo urumva ko nuno n'uyu nguyu yasimbukaga akabimuhanurira. Hashira nk'iminsi ingahe akabamagara ati ariko se uheruka aho wabaze nkabwira ati reka reka kakamaze iminsi itatu tunarajyayo ngo mbe mwa ngubwo nta kintu uri kwiyumvamo nkasimbuka nkajya kureba undi mwana. Ndabyumvishije. Yego wase warugeze ahantu tubwira yuko wari ufite umusore mukundana ariko Grace arakubwira ati umusore wawe ni Roje. Ugeze uramuhakanira umusore? Urebye ntabwo nigeze muhakanira kuko namwihejeho sinamuhakanira. Yego.
Namwijeje gusa uwo musore nawe gusa roje kimara kugenda nge namubwije ukuri. Akimara kugenda namubwije ukuri. Ndamubwira rero hari undi musore nari mubwiye. Gusa nyine hagatanye naye hari undi wamya Yesu amereza ntavuga kubwo umutekano we ariko nge nabimubwiye. Nabibwiye uwo muhungu uwo musore waramubwiye gute ne namubwiye yuko hari undi mburyo namubwiyemo namubwiye yuko hari umuhungu twakundanaga twendaga no kubana nuko nabimubwiye yego birangira umusore sakwanga oya na nyine ntabwo yanyanze kubera ko nari mutwitiye na nago yari kunyanga mu yandi magambo ubwo wigeze kuryama ubiryamanyona roje n'uwo musore mukaryamana yego ariko se wase kiza ngikuri nk'abarya ibimbuto aba bakozi b'Imana bo mu rusengero babahanuzi ibyo byose mwabijyanaga mu rusengero ndakubwiye ngo icyambere cyo nje kari nacyo mvuga ngo grace nanubwiye ari gutuma nge mbona ijuru nibyo byambagaho narabimubwiraga narabimubwiye arangije arambwira ngo ihane kuko yako nta nubwo yabazwaga nuko amubwiye ko nakoze icyaha reka yabwa ni wowe komera usirimba ubyine wuzura umwuka wera nihagira umuntu ubona nyine ukubona mikibi cyangwa abone ko utameze neza kandi koko najyaga nk'ubona usirimba ndakubwiye ngo ntabwo yabaga atabizi ariko yarabaga afite ibirenzeho tibirenzeho niho nge nakubwiye ngo baguhe mikorofone numve niho nakubwiye ngo nyigera mu mujyi niho yanyeretse nakwita nka pasi arambwira ngo ntuzagira ikibazo cya buri kimwe uriya ni nk'umwana wanjye urumva ko yaramfunguriye iki amarembo aranavuga ngo ariyibana iyo umuntu akubwiye ngo umuntu ariyibana muri yanzu nyirakuru yamusigiye biba bivuze ikize ikindi ndende nce cya kabiri hari iwacu umuntu yajyaga gusenga ahandi akavayo yihanye umutima watunganye ariko wajya gusenga iwacu wasohokagamo ubushyuhe ugira ngo bagucaginze bagucometse icyo nkundira roje iyo satana atamuteye avugisha ukuri none se wase no kuzambana byarabaze mu badufata yabaga yatwoheye nibyo wa neza ngo be nibyo kubera ko twabikoraga turi abakozi b'Imana mugasambana muri abakozi b'Imana cyane rwose kandi mugasambana muri hagati yanyu twanabibwira udukuriye akadushyigikira cyane uyu urabeshye grace akabashyigikira nta nubwo ari twe twenyine rega hari n'abandi batavuga amabara ye kubw'umutekano wabo bene data nabo bafite ibihamya byabikwemeza mwasambanaga hagati yanyu umukobwa n'umusore mwese mubona mu murimo birongeye birancanze kandi sinabura kubihamya kuko nanjye byambaye abantu benshi bakambwira bati Plaisir bati inkuru ya grace yireke ati grace mureke ni gute mumbwira ngo ndeke inkuru muri kumva ibintu byaberaga mu rusengero ubusambanyi bukabije bumeze gutyo abantu bagasambana hagati yabo bwake mu gitondo bakaza guhanurira abantu nge sinabihakana kuko byambayeho nanjye kandi bimbaho kuwo dukorana umurimo njyewe ubwe yaranyibwiriye arambwira ngo ntuzigere ujya gusambana ahandi dore uri umusore yes uri umusore ariko uri umusore ugira umubiri kandi umubiri ugira umva nshuti zanjye ntabwo ari ukumuserereza abantu bafungutse bakavuga baramutse bafungutse bakavuga n'abo twazanye hano bafungutse bakavuga mwamenya amateka ubwo yaranyibwire ngo ntuzigere utekereza ko kujya gusambana ahandi ngo ujarajare inzira narayikweretse twari tugeze hafi y'aho uyu nguyu atuye dutambika tugiye aho yari atuye ku magaze hariya iruhande rw'ikami ku kigo urumva arambwira ati ntuzigere ujya gusambana ahandi jya usimbuka ugenda ujyeyo muri abana banjye ntabwo nzaba atahanze twumva neza turi abanyabyaha pe sibyo rwose ndabyemera ngenda umunyabyaha n'ibyaha byose nakoze ndanabyicuza kubera garasi ahubwo nta nubwo nari mbizi ntagatanga impamvu yambwiye ngo
nago gusa guryama kuba waryamana n'umuntu urenze umwe ni bibi ahubwo wareba umwe umwe wenyine rumva nago nje narimbi Ampura mugore yabivugiye kenshi Ihangane, ihangane Ihangane kandi ukomere Ihangane wa Ihangane Buriye bira byose wasanga byarabereyeho kugira ngo Imana ibatabare Njyewe ntabwo nari kumenya garase pe Ntabwo nari kuzongera mumenya Njyewe kugira ngo Imana itabare abantu babo None se Mana yanjye Cyaroje nuko bakiroze nyine kikaba kivuga ibintu bimwe kikabeshya ubundi kikavugisha ukuri ariko ubundi cyari gifite ibintu wari ubitse amabanga menshi njye narabikubwiye nti ubushize twaravuganye ndakubwira nti ntabwo ibintu byose bimazeyo hari n'ibindi ntuzanye n'ibindi biraje yaraturoze yaratumaze yaratumaze kumva No, akagira ikintu cyo guteranya abantu bajye muri comment nabo babivuge bumve hagahamagara nka Brazil ati Roger ntuzongere no kumukoresha ntuzanye no kumwikiganiro iyo nta muntu ujye umpamagara nawe donc nari nanzu urugero nari nanzu urugero kuko uri inshuti yanjye nari ndutanze inzu kuri wowe eh agahamagara ibase nk'ubu mvuganye wenda na wase arakasa yese agenda avugisha waze ngo angaroje ukumamvini akaguteranya n'umugisha wawe ukagenda ugafungwa bigahita biba ako kanya none aho nasohoreye n'inkuru yo kumuvugana yo gusohora amabanga wagira ngo yaranandoze ubu narwaye ikibyimba mu kwaha sinzi uko cyaje sinzi uko bimeze oya ibyo ngibyo tubyihorere njye warereke ko ibintu biba byakaze ubuze ukuboko ko ni kuzamuka ni kunamanuka umuntu arimo aririrwa yihiringa umuntu yaraturoze aririrwaga agambanira abantu ubuze Debora we ntiyansabye imbabazi sibahagurutse ari babiri reka dukomeze uwase ugira gutya rero nose agira ati ariko komera nubwo mama adahari nubwo papa badahari ariko Imana irahari iragukunda kandi izagukundisha n'abantu humura icy'ingenzi no kugira ngo ukire gusa uve mu mbaraga mbi none se waje gusama gute niho twari tugeze wambwiye ati wari ujya ntago wabitubwiyeho yuko undi musore mwakundana gutari Roger wowe wakundaga n'umutima wawe byaje kurangira aguteye inda kandi numvishije ntago ndi bwongere kukubaza nti ni gute wakoraga ibyaha mu nzu y'Imana namaze kumva aho byavaga byose nta n'ikintu ndibuze kurenzaho ubwo mwabinywaga mwabirya mwabikoraga nyine mwumva ari ibisanzwe kuko n'ubundi uwo mwafataga nk'umukozi w'Imana nk'umuntu uvugana n'Imana yari yabahaye uburenganzira uza gusama wasamye n'ubundi cyo mu cyumba cyangwa ari hejuru avuga uti atazagenda n'umuntu ubona ko nasamye reka mbihishe yewe imara gusama Njye nahise none ava muri groupe bose ndaniheza yo pe akajya amamagara umugozi usa nk'uwurekura kugira ngo uze kukugeraho akajya amamagara ati se byagenze ute ko utakiboneka mu murimo gusa nka mwima amakuru ntombwe ko asamye ibyambayeho ndabimuhisha pe ndabimuhisha kuko na mukuru we twari inshuti bansura birangira kuko mu rugo hari umunyonzi wahabaga yego imbere y'umuryango kuri chambrette umunyonzi mukuru agaraze kuko twari inshuti aza kunsura yego aje kunsura kuko uwo munyonzi yari afite gahunda yo kujya gusura abo mu ntara afite undi muhungu bari kubana arambwira ati wase rero ntabwo uyu muhungu mwizeye reka nkubitsira igare ntabwo nzigiye nzagarukira ntawamenya wenda hari igihe nagendera igare ryanjye uyu munyonzi akarijyana ndamubwira ati rwose nta kibazo uzaza urisange nzigire ndikubikire aba ararisize kuri wagarasi aje kugira gute aje kunsura asanga rya gare riri aho ngaho mu rugo
arangije agenda mwihwisa ari naho yagiye mwimwisa nyine ngo nashakanye n'umunyonzi ngo namambu nasenga ngo Imana yaranabaye ngo sinyisenga ngo mfite umugabo w'umunyonzi je bintu byumvishije umva nabyo birangushije yego kubera ko hari n'izindi mpamvu z'umuryango ntavuga zabaye ndavuga nireka byibuze nzibwire grace be kumenya ikibazo cyanjye n'icyambaye wowe byibuze mubwire iki ngiki wenda kiratuma bambohokaho bajye basenga batandebaho yego ndangije ndabimubwira bimubwiye niyanagira nibanga nawe ari kwiza mu bandi yego ahita ababwira ko wasamye grace se oya waribwiye nde ngiye ko nasamye se ubundi grace we mbimubwire na kindi kintu yankoreye yarambwiye ati ibyo bintu ubibike abari nyina wabo bimenya bigomba gukoraho uzabwire uzavuga ko Roger ari wagize gute ari waguteye inda kandi uramubwiye uguteye inda uramubwiye cyane rwose yarabizi pe usibye ko ataramuzi narinze kumumwereka gusaba agakekeranya mukuru akajya mukekereranyiza ngo ni umunyonzi ariko nago yari umunyonzi yego nago yari umunyonzi nuko ari byo bihuha yaherezwaga kuko naramwimye amakuru y'uwari we akajya mbaza ni ndakora icyabahehe nkabimwima yego rero bizwi ko ari iki kari umunyonzi twabanaga wayineye grace kubwira ngo uzajye uvuga yuko uguteye inda ari iroje yabitewe n'iki ubundi yabikoze avuye amenye ko uyu nguyu afite ubukwe nibwo yabitangiye kubimbwira yego ndabonye nisenyu kuko n'ubundi nari nzi ko ibyo kuba nabana na n'ubundi byari byaranarangiye gusa wagakomeza akambwira ati ugombe ntuzigere ubihakana koroje yaguteye inda ntuzigere ubihakana yego nanjye rero nge umusore waguteye inda we wamubwiye ko yaguteye inda anakubwiye ko nta kibazo cyane rwose cyane bya nta kibazo cyanjye nawe nuko none ikintu kibabaje grace yarazi ukuri kose namubwije ukuri pe kwimbyanjye ko na papa w'umwana hari byose byose yarabizi yego grace yangenzeho kenshi kugira ngo mvangire Roje gusa nkamunanira yego bimuvana niyo yarari bundi yo gukeneye nibwo agusanga cyane kwiyegereza cyane niko abisi bamera bivaho yarari ansanga mu rugo anshaka kugira ngo nubundi nzagende njye gukora icyo kintu kuri Roje yabanje kugira ngo mwicire urukiko aho naho ndamunanira naramunaniye ariko se wamubwiye ko impamvu ashaka ko umutsindagira kuri Roje ari iyihe ubundi yashakaga ko tubana rega na Roje yumvaga ashaka ko umubana yashakaga ko ubukwe bwe bupfa nyine nibyo yashakaga sinzi inyungu yari abifitemo we ariko niyo tageti yari afite kandi uko wamugutsindagira nawe wowe ukaba wumva udashaka kubana na Roje njye na wapepe uko nari mfite umuntu nkunda rega birumvikana cyane rwose nari mfite umuntu nkunda kandi nzi ko nawe ankunda reka dusubire inyuma ho gatoya kugira ngo nacyo tukivireho rimwe hari video nigeze mbona kuri YouTube shene yiwe ngira ngo sinakera muteru uyu mwana wawe bari kumuvugiraho amagambo atandukanye urimo urarira ibintu byinshi iriya ne mwe mufitiye intego byabyagenze gute nakabije utibuze kugashyira ugushimira umushimano warumaze kubyara nari maze kubyara nabyaye kuri 21 z'ukwa gatanu yego hari ahantu rero garase n'ukuri pe Imana imbabarire inambabarire izahora inambabarire iteka ryose yatumye amagara imbere y'isi yose mbeshya n'umuntu sinzi ibintu byose aba yabipanze garase yarabanje arambwira ngo we nujya kwa muganga indika gufata uzamamagare nanjye rero ndavuga ni nta kibazo nzaguhamagara nabimubwira kandi icyo gihe warabwo uri mu cyumba cy'amasengesho ubyina n'ubundi cyane naniriweyo rwose nimba navuga natwite wajyaga mu cyumba ugasirimba ukagira gute ubundi natangiye kujyayo indangira mu mezi arindwi niwe nigeze mbona bari kwakira abashyitsi ukabyina cyane yari iri mu mezi arindwi umunani kata
ani nabwo yari yafunguye icyumba uzi buriya yarampamagaye arambwira ati ngwino nkubwire ku cyumba hano nanubwo nagiye ngiye gusenga yarampamagaye ati ngwino nkubwire ku cyumba ndashaka kuvugana nawe ari nabwo umugo niba sinibuka nimba ari nabwo umugore wa Roger yahaje Grace ni umwana mubi cyane kuko yarazaga kambwi akanyegera umugore wa Roger yicaye hariya mu materaniro nyine aho ngaho akaza akaba aranyongoreye umva kwa kibonye akaba ari uko gukanyongorera kambwi avuga umugore wa Roger ngo wakibonye nanye nahinduka nari biki navuze ndeba ngabona n'umuntu ari kumbwira urumva nge amateraniro ararangira atanambwiye ikintu mpamagariye umva ari naho yabeshya abantu bigarasiye imva gusa imana nge mbabaye ndimo ndasaba imbabazi ari naho yahise ambwira ngo naravuze ngo nzabyara rukavuye hanze ni ako kantu muzakurikirane muzakumva ni nabwo yaraje yaravuze ngo naravuze ngo nzabyara rukavuye hanze ndi imbere y'Imana ishobora byose ibyo bintu nge sinigeze mbivuga yarabeshye gusa nyine nanjye ntabwo nari kubihakana mbere yambarwa abantu bangana kuriya ntabwo nari kubona uko mbihakana ngo yaravuze ngo ngewe ngo naravuze ngo nzabyara ngari uko we yaje kandi Grace kuva yajya hanze icyo gira minsi yose yamaze hanze ntabwo yigeze amvugisha no kuri telefone ntabwo yigeze amamagara nuko rero bigera kuri uriya munsi wabyaye ngo mwari mumushima Imana rirashimwe harimo ibintu bikomeye irashimwe reka mbwiye Brezi ni ibinyoma gusa tubwire twumve njye mara kubyara nawubwiye ngo mfite umugabo sibyo emera umwana wanjye ijana ku ijana kuko nanubwiye namushidikanyaho habe namba yego nimara kubyara pe mana Grace Imana yo mu ijuru izamubabarire nanubwo ariwe muntu wangezeho bwa mbere nk'uko yabivuze kuriya ngiye nari ndi kumwe n'umumama w'umuturanyi wamerekeje kwa muganga umuntu wangezeho bwa mbere usibye uwamerekeje ni mama wacu niwe muntu wangezeho bwa mbere turirirwana se w'umwana nawe araza Grace yaje nanabyaye bukeye bwawo nabyaye ndi busezererwe azazanye n'umufiance wa mbere apane frame ngiye wa mbere niwe nari nzi ubwo ni Batista ubwo rero azabazanye araza rwose ubwo mu kwezi kwa gatanu wabyayemo yari afite undi mufite telefone yari ahari cyane nuko ubwo nyine baraza baba bari aho ngaho gusa agakomeza akanyongorera ati uracyabyibuka ko umwana ari uwa Roger ariko tubigomba kubivuga nanjye nkikiriza ati cyane ndabyibuka noneho nkanyambuga ni mana nk'ubu se w'umwana aramutse aje agasanga aya magambo yose Grace ari kuyavuga koko sinaba nikozeho kuko hejuru y'ibi binyoma mpagazeho bya Grace ntazi n'inyungu bizangirira kuko utajya kumubaza ariko impamvu y'ibyo bintu byose wagiraga ubwoba bwo kumubaza Grace se ntago wabitekereza ubwo Grace birangije mbona arirukanse aragenda cyakoze da arishyuye aho nyine yaragera barisha mbona arishyuye vuba mbona amaze kwishyura mbona imodoka iri hariya ati dutahe ndamubwira nisohotse nkabwira se w'umwana ko ntashye mu bitaro nasohoka mu bitaro namubwiye ati reka si ngombwa ati tugende icya mbere nuko azumva ko wageze mu rugo amahoro n'ikindi kibabaje kurenzaho n'amazina y'umwana wanjye se w'umwana yari yarapanze ntago ariyo Grace yatumye nandikisha mu ndangamimerere nukuri ibyo mvuga ngiye niyo mpamvu ndagira ngo nibohokere mu mutima wanjye urubanza rumveho yego ntabwo nabura abanira n'abanciye urubanza kuko ndabyemera pe sibyo ndabyemera ibyo umuntu wese yashyiraho ndabyemera kuko ninjye wabyiteye Grace arambwira ndamwira amazina ndayafite ati reka dushyirishe aya ngaya
arankurikira turajyana no mu ndangamimerere hahagaze amazina avuga yiwe nanjye ku mutima ndavuga ni nzabikosoza nandikeho ayase w'umwana ashaka kuko yashakaga kugira sinzi cyabikoreye ariko n'ubundi yahoraga byibutsa ati akanabivuga nyongorera kugira ngo wa musheri we bari kumwe atabyumva ndangije rero ubwo umugore turasohoka turataha n'ukuri pe garaze biriya nakira nibira nyaramye na nari nambaye ni mirondo nidafite na 12 ni wari wayizanye nanga kumusuzugura ndayambara ni karaga shati konyine nakira gitenge byonyine nibyo binavu wabonye magarare ya mbere kuri yangire kuko njya no gushima yarambiye ngabari byo za wambaye ngabari byo za wambaye kintu kindi cyababaje umuryango wanje ikuntu yabeshye ngo niwangezeho bwa mbere kuko yararambwiye ati uzavuge ko inzara yari yakwisha ari njye wakugezeho bwa mbere ko nagu mbese aramva arambwiye ati uzigirisha ikinigo ubabare ku buryo abantu bazabona nyine yuko ibintu byagenze neza intego yari afite kwari kugira ngo njyewe uburyo nabibonyemo ni uko mubonye uko ndabona intego yabifitemo yabyari kugira ngo abampaye ubufasha bo hirya no hino ni abadiaspora bamenye ko yahari icyo yampaye ikintu cyababaje no mu rugo ni ukuri man usibye uwo mufiance w'uwoshere bari kumwe wasize amahi igitoki mu rugo bansize mu rugo ibindi byose n'umuryango wanjye wakomeje kunkurikira no mama wacu ikintu cyababaje n'ukuntu nagiye gushima hari akwita imbere y'itangazamakuru ndimo mvuga ngo yagize gutyo ngo yamaze inzara ngo nguki na nguki ahandi harese muvumba n'ukuntu kwita ahise avuga ngo guhara mu mama ngo wamukoreyeho umugisha ngo ashaka kugira ngo abirebe birahari ngo kugira ngo ngabone yuko ngo nyine ngo bangezeho kandi nukuri nani ifu y'igikoma garase yigeze angurira manitse amaboko ntago ndikubeshye byageze naho inzara nyica nkajya muhamagara nkavuga ati koko nk'ukuntu nahagaze kuriya nkashima inzara ikaba iri kundya gutya byibuze wamuhamagara nkamubwira akamba n'igihumbi nkaba naravugiye ukuri namuhamagara akambwira ngo arahuze akongera akambwira ati ndaje yabona mutesheje umutwe akanyoherereza 200 azi ko ndihera uhera ari uguhera hasi nari ikintu kimwe mfite ndi buherewe akagenda abwira abantu nkangurira imifuka y'imiceri ngamasukari nkanyambikira umwana none ikintu kimbabaje ni ukuntu agenda abyemeraga kandi mbesha mbizi ko ndara ubusa nkirirwa ubusa imana ibubabarire cyakoze none se wabyemera kuki wabyemeraga kandi nagiraga ubwoba bwo kumunyomoza imbere y'abantu nicyo kibazo cyonyine nagiraga kumva mutinye wumva mfite ubwoba kubera ko niyo ntazaga gusenga ubwe yahangayikaga akamamagara inshuro nkama unani ubwo ajya amamagara amamagara hari ikibazo acakira cyihutirwa ubwo rero garase ni ukuri kawubwire burezi yangenzeho ashaka ngo nze ngo musebure ku byoroje muvuze ku itangazamakuru buriya kiriya kiganiro nakoze nicyo twari tugezeho byumvikanye yuko iriya yashimwe atereye umwana wawe urimo urarira ntiwarizwaga n'uko ibyo arimo aravuga ari ukuri wabwo warizwaga n'uko ari kukubeshyera kandi inzara ikwishe numvaga ari kumbeshya ari turi kubeshya nareba abantu bose bari kureba ibinyoma nkumva ndababaye kandi byajyaga kuri shene ye birumvikana ko n'abadiaspora bagombaga nyine kohereza amafaranga kugira ngo ari nabyo nabwiye umwe muri mwe arabizi turi kumwe ntago nabihisha arabizi kuva ku kubyara kwanjye ubuzima nabayemo arabuzi nabyemeze nimba garasi yarabaye mu ruhande rwanjye nabyemeze ko atari bo bamperezaga igikoma nashonje arimo aravuga ngo hari aho yavuze ngo mama we yapfuye ngo ryari sinzi ukuntu bari kuvuga noneho ikindi cyababaje iwacu ukuntu yirirwa abeshya ngo mama wanjye yapfuye ngo uyu munsi ngo nyabakure apfe ejo ngo ku minsi yikurikiranyije kandi arabeshya
none ikibabaje ngenda bikubwira mama wanjye yapfuye mu kwa karindwi tariki 22 mu cyo cyurupfa mu kwa 11 kundi mwaka pandi umwaka umwe none ikibabaje rero cyababaje iwacu Garase muri izo mpfu zose twarabimubwiraga tukabitegura nka groupe pe umukuru wanyu ngo wenda agenda nabahagarariye nimba hari n'umwe yigeze ashyingura cyangwa ngadusure mu muryango wacu Imana izabimanire nyogokura mama wanjye apfa nabwiye iwacu ati mfite umuyobozi rero Grace muramuzi gomba nyine mu rugo barabimenya ati mfite groupe mbana nabo nyine abaje n'inkora muti murumva ntabwo umuntu yabura abo bauje mu murimo abo nibo baje yego ariko nukuri ntabwo wigeze umubona Garase sinigeze mubona n'icuro ni muri ya video avuga yuko ngo bapfuye bakurikirana ni ibinyoma rabeshije na kwijana ukagira ubwoba bwo kumuvuguruza ntabwo rwose pe nukuri nagize ubwoba bwo kuba namuvuguruza kandi abivuze icuri renze mwicuri renze biri icuri renze eshatu icyo kintu akivuga icuro nyinshi ubwo rero urumva nagi wacu babura kubyumva gutya nk'umuryango nsigaranye wabure kubabara birumvikana nago rero babura kubabara none se niki cyatumaga ibintu bigenda gutyo ugakomeza ugakomeza ukamugumaho arimo gukomeretsa bingana gutya ari kuguye mu cyabingana waramaze no kumuvumbura ukakomeza ukagumana nawe aho hantu niho ntari kumva neza n'imiti uramugora agira imiti agira imiti pe kubera ko ajya hanze numvaga namuzinutswe burundu burundu byumve ngo ni burundu ariko ukuntu yagarutse nkasubirayo Brezil sinkubeshye ndi imbere y'Imana ishobora byose ntabwo namenya ngo nasubiyeyo gute sinzi uburyo nasubiyeyo nagiye kubona mbona nanjye nageze kwa Garase nukuri pe nago ndimo ndabeshya yego harumvikanye none aho ngaho reka tutaruke none tujye nyuma yuko bimenyekanye yuko afite ubukwe n'uriya mugabo wundi kwikinga iki cyo kubyara Garase 99% yaririye uno mwana inkunga impamvu mbivuga habura nk'icyumweru ngo uyu nguyu abzare bigaragara nibwo twari tuvuye gusenga hari hari abadiaspora bari baje gusenga iwacu arangije arambira ngo ninkate nimukatire ni njye mukatira gutu video twose aramwe ngo nimukatire aka video ahantu wase arimo abyina nkamuhereze arebe ko yazamubonera imyenda y'umwana niyi yabyaye wase nagariwe wigeze umbwira ko yabyaye Garase ni wabinyibwiriye arambwira ngo abamenye ko wase yabyaye ndavuga ati nabyo nzi ngo ke ngo nkatira akandi nanone ka video ndebe ko tumubonera igikoma ntago nzi nimba ibyo bintu byose uyu nguyu byazaramugeragaho kabiri yabyaye yasabye igikoma muri groupe kandi icyo gikoma cyaratanzwe ntago nari namenya niba uyu nguyu acyaramugezeho biri avuga ngo mama w'uyu nguyu yapfuye umunsi ngo kakawe ngapfejo nageze nkumenikana n'uyu nguyu yarambwiye ngo dore groupe ho ripanga ko kuzaza hano wenda wowe ubwuje umezeze nk'ikigera kiwe uzamumfashamo urebe ko azahaguruka akaza kuko ambeshye kenshi so rero wenda icyo kintu ndusa nk'abacyanzura tugifataho umwanya Evan uko yagiye turya ni nako yagiye arya n'uyu nguyu irakoze cyane hanyuma irakorega ni nge hari n'amafaranga yigeze yatangwa mu iteranira nangiye ku bwanje ni ukuri habe n'igiciro cy'icumi yigeze ama kandi noneho mbizi ko yatanzwe na ntabe n'ijana yigeze amereza yego nyine ikibazo nabuze nibaza wenda n'abadukurikiye bakibaza bati kuki uyu mukobwa yakomezaga kwizirika kuri uyu muntu kandi abibona ko ari mubi ibidusubije ati nange sinzi imbaraga zatumaga nkomeza kugumana nawe reka twihutire tugere ahantu yateguye ubukwe amaze gutegura ubukwe bigaragara yuko harimo ibintu bitari meze neza cyangwa se harimo amanyanga agiye atandukanye ari nabyo byagiye kuri social media ni naho abantu bakubonye ku gitangazamakuru kimwe uje kuvuga yuko roje yaguteye inda ndagira ngo ibyo bintu
ubidusobanure neza ariko duye nibimenyetso atari byo kuvuga gutya gusa kuko nibyo byo tuvuze byose biri kuri social media ibyo byo kuba yaravuze ko mama wawe na nyogokuru bapfiriye rimwe byose biri kuri social media ariko ibyo ngibyo byugiye kutubwira duha nibimenyetso kuko roje muri kumwangaha yatubwiye ati ngewe ndabyemera kuba se twaryamanye kuko twarakundanaga atari ko kubana na mutenda barambeshyira rushire kubera ko yagiye abeshya muri byinshi abantu bakavuga ati wasanga n'ubundi kibeshya buriya cyamutenda nubwo cyabuzaho gihungira roje wihangane kwivuga gutyo nyine ubwo mba ni kuvuga muri angle y'abantu baba badukurikira ariko umuvugizi wa Ribaje mu ndaravuze ngo hari abantu babagabo umunyamakuru yamaze agati hari abantu babagabo bagera gutya bakabatega abana b'abakobwa kugira ngo bagwe mu mutego hanyuma abantu bajye mu nzu z'imbohe n'ibiki n'ibiki ati abantu nk'abo ngabo ati mwebwe mubibona muti izo nkuru ziba zigiye zibageraho umuvugizi wari baravuga ati ndagusubiza mu kibazo mu gisubizo kimwe aravuga ati imbeba bayitegera mu nzira inyuramo sibyo ndagira ngo rero atubwire wase kugira ngo ujye kuri social media uvuge ngo Roger niyo wagutenda yuriya mwana ngira ngo waje unanamufite akora muzajya mujye gukora ibinyoma nimukajya mujyana abana banyu mukajya muyemukira abana banyu umwana wanyu abaje mu bintu byanyu gute kuko kumva ukuntu umwana mwamumuhemukira ejo bazavamo umuntu udasanzwe mukajya kumushyira ku karubanda kuko mwamumuhemukira byagenze gute ukuntu byagenze ubwo bikimara kumera kuriya grace akabona roje kubitangazamakuru kuriya ariko kumushyira hanze undi grace yasanze mu rugo asanga mu rugo ntabiteguye ntunguye yego turaganira gusa noneho mbenya ko tajye ati ari icyo kimuzanye yego aranabyerura ariko yaharakaniwe kuzaniye byibura ni ukuri pe ntabe n'iki na kimwe yego turicara turaganira arabimbwira yego akubwira ngo iki yambwiye ko nyine ati wagiye kumarabiriza roje ko mbona yanzengereje ari nabwo yahise ambwira ati muhamagare kuri telefone irakubwiye ngo yarambwiye ngo nimuhamagare kuri telefone ngo nimuhamagare Roje ngo mubwire ko ngiye kumwanika nyine kutangazamakuru ati gusa nubigaragaze ko ndi kumwe nawe si ibintu mbeshya nari ndi kumwe n'undi muntu umutekano we sinamuvuga ubwo arangije arambwira ati hamagara Roje umutera ubwoba umubwire ko ugiye kujya kutangazamakuru kuvuga ko yaguteye inda yego nanjye rero kubwo kundi nameranye na Grace mba ndabikoze icyo genda nanahamagaye Roje rwose mubwira ati wamaye se kundezo kuri aya mafaranga nanamubwira neza icyo gihe muhamagara twari turi kumwe kuko icyo gihe yansanze mu rugo turamukurikira tujya mu rugo iwe noneho yego ubwo rero turicara niho twabivugiye rero ni ku yindi telefone akambwira ati ntubigaragaze ko nge ndi kumwe nawe reka atahubwo umuhamagara umutera ubwoba umenyekana umenye uwo uri we uravuze ngo ugiye ngo kunwikira umva ndaje mu kujyana uretse uraje ahubwo ugiye kukubaho aya nta kibazo nacyo umva ibintu wakoze n'ukuntu mami yanyinginze nkaka kugushyira hanze ngiye kukwanika isi yose umva ubwo bufaranga bwawe bushutse bugatuma usara mu mutwe nta n'iminsi uri buyamara nayo ngara kubera inyatsi nta kibazo cyakora kugira ninda habe no kuzana n'igiceri cy'icumi koko mbega umugabo aya ntarebe rwose umva ngase ndemeraho mwana mpayindeza urebere kandi ugiye kujya kwanika ngena nyine ujye kwanika nta kibazo mururumba ugira se wayatanga namumva mururumba ugira ntiwabikwemerera nta kibazo mama nimba
bana kugira iyo nama ugende ubishyire mu bikorwa nta kibazo ngerega ndi ndi mukuru ndengeje aho mugejeje naba umva nabari kwivuka ahubwo baze bamfasha gakino oya nta kibazo nimukajemo esha umva ndinigo mugabo mukajemo kabisa bikagenda nari yego sawa naribi wowe uvuga ibinyoma ariko nyina naje ngaragaza kuri kwa uri we banyabo nta kibazo kabisa nicyo nakoze rero mpamagara Roger mubwira kuriye yego ubwo rero maze kubimubwira grace turicira turabinononsora yuko ngomba kugira gute kujya kugitangazamakuru nka se bya Roger nanjye yego ariko audio ndayifite ndaza kuyabana bikimara kuba bamwe bamenye ko ibyo bintu byabaye Grace yangira inama gutyo kandi basanzwe banze bakaba bazi n'umugabo wanjye yego nibo banyegereye bakambwira ati ni inyungu cyo ufite zo kwiruka inyuma y'ira mugore ku kinyo mubeshyera umuntu uragira ngo wibuze n'uburyo warubayeho nina baramugura baranganiriza numva Grace imuguro ze nyine ndaziretse numva ndanabireka byumva byikuramo burundu icyo njya kubwira ngo ujye gusebya Roger ko ariwe waguteye inda se intego yakubwiye ko icyo impamvu ari iyihe yajya mu musebure umusebure gute yagira ngo musebure kuko uburyo nabimbwiyemo yaje kujya ngo mvuge ibyiza bye mutakagize kuko ngo ntaguhabura ngabongera bakamugirira icyizere kubyoroja muvuga njye nibwo buryo yabimbwiyemo uburabyemeye mba ndabyemeye abandi baravuga ati ibyo uri gukora ni ibiki abandi barambwiye ati niba utatubeshya abo bandi bakubwiye ngo ibyo ushaka kujyamo ni ibiki iyo nama bayikugiriye babyumvishe hehe twari turi kumwe na Grace no umwe nyine haruwa twari kumwe kubwo umutekano we sinavuga izina rye wabyumvishije turi kubigambana turi kubigambana ahubwo yagiye abibwira nabandi bakajya baguhamagara bati ibyo wabiretse birashoboka ubwo rero bingeraho nanye numva icyo gikorwa si cyanyacyo kandi numva nabananisenyeye birumvikana ndangije mita mbireka hanyuma se waje kwisubira ute ikintu cyabaye Grace kimenye anyine ubwo byaracogoye birarangira gusa akajya agenda mpamagara akahamagara kuri telefone nkanamunanira ubundi arongera aramamagara ashaka kumuza ngo n'undi mukobwa witwa Debora wo mu cyaro wa Roger babize bafite uko babiziranyeho ngenda avuga ni kuko numvaga n'ubundi mufite iyo navuganaga na Grace numvaga mufitiye ubwoba ibyo avuze byose nanjye nkabyikiriza pe ubwo rero nkajya muzana Debora wo mu cyaro tukavugana bigeza naho Grace ubundi kugira ngo njye ku kinyamakuru ngiye Grace yahereye ninjira mpamagara amagara kuri telefone rwose turavugana n'umwanya munini cyane ashaka kugira ngo nyine ngambane ni ukuri n'ibimenyetso decode ndazifite arimo arambwira ati wowe uzajye ku kinyamakuru avuga ngo nzavugane ngo n'umunyamakuru witwa Juste ngo mubwira yuko nyine nyine ngo mubwire ibyanjye na Roger ko yanteye inda ngo nzamuhamagare mbimubwira ngo gusa sinzagaragariza umunyamakuru yuko ibyo bintu Grace abiziho nyine ariwe ubwanjye wabyitekerereje kuko nyine urumva ibyo bintu sabiri muri record ku buryo abantu babyumva bose birahari pe birahari Grace ambwira tuzavuga ati ni ngewe ufungura telefone twumve niba ubifite hafi ngewe nkunda ibintu by'ibimenyetso kugira ngo abantu batazaba bavuga bati iyi mikino murimo ntabwo ari yo Eje ni ijwi rya uti cyane rwose. Naho mwani. Mama
cyane rwose. Eh umva reka ndamukorera ipati. Oya nibyo sawa. Ubito bimubwira. Ako kanya. Eh hajemo ni pari. Ariko muraba rukoreka bisa. Pari byabaye pari. Oya. Eh yamagaye jiste. Ijwi rya jiste abantu bararize. Ntago wamuhimbira rwose. Ntago nabikora. Nagira ngo utubwire rero mwaje kubirangiza mute. Grace. Uwo munyamakuru mwahamagara se kugira ngo kubibafashamo. Ayo makuru yarabizi ko mwabihimbye cyangwa we yabikoze azi ko ari ukuri. Ntago yarazi ko twabihimbye. Yarazi ko ari ukuri. Yarazi ko ari ukuri. Eh baba. Yarabizi ko ari ukuri. Eh baba. Kubera ko noneho wumva ikintu cyatumye Grace mwanga. Grace nanajyayo. Sumba ko yaramaze kumbwira gutyo ngo nimvuge gutya. Grace byararangiye buracya. Uvuye. Nge ndamubwira ni rero Grace. Ntago ibi bintu nabikora. Uvuyeyo. Uvuye kwa Grace. Yo yabo bira arangije kumbwira ngo nzavuge gutya. Ngiye bwarakiye mu gitondo arampamagara. Ndamuhamagara. Ndamubwira ati ntago ibi bintu nabikora. Ntabwo najya kwitangaza amakuru mbeshyera umuntu. Ntabwo nabitinyuka. Ndamutsembera ndanamuhakanira neza. Abonye mbyanze. Abonye mbyanze neza mbyanze. Yego. Arangije barambwiye tuwase. Ati ngomba uya ati hari umumama Kimironko. Yego. Ushaka kugukoreraho umugisha. Sinzi nimba ari imyenda y'umwana cyangwa ari ikigoma cyangwa ari amafaranga ashaka kuguha. Muhahurire abiguhereze. Yego. Ndangije ndavuga ntekereza uburyo muzi. Ndavuga nti yaba ari umutego yanteze nkagenda ngasanga yanyiteguye ko ntabasha guhakanira imbere y'amaso. Yego. Mbibwira n'umwe mu bo turi kumwaha. Ndabimubwira. Arangije arambwira ati rero reka nkugire inama. Nanone utagiyeyo twaya twicara tukavuga tuti twibujije umugisha. Kandi niba yaha Grace ntagaza yaguha. Yari yakwemera iki? Yari yakwemera iki? Oya, kubera ko nyine yari arimo ambwira ngo uwo muntu ngo ndagenda mubufasha. Kandi akaba yarabimbwiraga ndi kumwe n'umwe muntu uwo turi kumwe hano. Yarambwiraga nyine uwo muntu niwe wambwiye ati nutajyayo ubwo bufasha wagenewe bakabuha Grace ntago buri bukugereho. Ntago tubyizeye ko bukugeraho. Wowe byaba byiza utetesheje aya mahirwe ukigirayo. Ukigirayo yego. Ndavuga nti se yaba ari umutego wa Grace ko nge ntamwizera. Ndamutse ngiye ngasanga yanyiteguye ko ntahakana imbere ye. Arambwira ati wapi. Kuko Grace nahise numva nkomeje kumushidikanyaho yarakomeje arambwira ati reka twongere tumamagare tumubaze tuti ni itangazamakuru cyane umumama ugiye kugufasha. Arambwira ati se wase nari kodi zirahari zivuga ziri kuvuga ngo wase ngo none se ngo ibyo bintu nabigukoresha ntutabiganiriye nazo zirahari mbivugana nawe. Ati se byashoboka ko ntabwo nabitinyuka. Arampakanira neza. Byari ku muganda ndamubwira nise mama araboneka ryari ngo araboneka nyuma y'umuganda ngo satani ube witeguye uze mubonane. Nanjye ndavuga ni rero reka wa mugani uyu mumama ataba agiye kunyicishirizaho umugisha wanjye nkaba ndimo ndawanga.
ndamuganirise ko nanitike mfite ati we nugira ikibazo utege moto turabwira mu matari aha gusa aha kugira gute aha kugeza nuko ndatangira nditegura nyine nukuri reka nkubwire Brezi ibintu garase yankoreye na mateka nariteguye ndangije ndagenda umwana se cyo wamuzanye butaruzi kuri bujye gukora iyo nkuru na ubu nari gusiga umwana wa meza ngahe kuko ntabwo nari kumusiga ndangije mbangize gute mba ndamuhetse mba ndagiye naragiye nyigerayo nasanze umugabo we Frem mvuga bo nasanze bose nta kibazo masange vode nuwe juste n'undi ntazi noneho grace arazahita yishyura na moto we evaye vode na Efrem bari bahagaze aho grace nono kunari umwana mubi nasanze yanyiteguye nagiye kubona mbona afashe umwana aramunjishura ngo dore ngo umwana wa Roje ngo nkuko nabibabwira nyine nasanze we mu bigaragara we yabaganirije ahita nono mpita mubwira nise wa mumama warumbwiye ngo nze ndebe ari hehe arangije arambwira ati yari ngewe ushaho kugurira igikoma ndicecekera nyine akimara kuperezanta umwana wanjye ngo nuwaro ngo niwe waroje ngo baranasa arabivuga nyine ndamufata mujyana hariya batumva ndambwira ni se wa mubyeyi we kuza ukuri kwanjye kubizi ko umwana atari uwaroje kubizi ndamuka iki kintu nyikoze nkajya kwitangaza makuru yarambwiye ati humura ubuzima bwe burahindutse ati burahindutse ngo hari miliyoni bari bagiye guharoje ngo n'umugore we ibyo yanabivuze nabaye vode bumva nabo bajiste ngo barate bayibagabanya wowe na Debora ngo kandi kindi ngumva ngo kuko navuye mu rugo na telefoni bayinyemereye ngo ndayitahana ngo nijye naye amafaranga cyakoza pe ayo mafaranga nago yayanyemereye nago we yabimbwiye nk'ibi nkayo bari bumuhereza akahita amereza ahubwo abonye bihindutse abantega ku wa mbere kari bwo bazayama 300,000 kambwiye Brezi ngiye bakimara kuyavuga nahise numva nsubijwe uravuze ati ubuzima bugiye guhinduka sinkubeshye oya si wowe gusa nanjye muranyemereye 300,000 sinanasinzira bakimara kubivuga pe nahise mvuga ni mva kama mbayambaye oya wagenda n'amaguru ariko ukagenda ndanamubwira ati ese n'ibintu arambwira ati wase ti natwe ibi bintu byaradukijije ati byaradukijije garase ati ibi bintu byaradukijije ati kandi uwo mugabo wa naho yagenda hazaza undi ati nimba ari n'igihumbi yagwa hagati umva ati ntabwo amafaranga yakubera ubusa yego arangije aranambwira ati n'ikindi cyatumye ndebasuye umubyeyi ni umubyeyi yahise ambwira ati numvugize n'umusonga mu mubiri wawe uzanyegera umbwire nzakwereka uko ubigenza nka mama wawe yego ubwo yarabati nishaka kugira aho umugabo wenda niyifuje nzamwegere mu gishi inama mbwira uko nabyitwaramo ndavuga ati nyine ndikiriza yego ndikiriza ndavuga ati nyine ubwo nta kundi ntabwo nabihakana ngende kwikizamo nuko ngiye kwibonera amafaranga ibyo birabaye mva arabanza nanone akancishiriza arambwira ngo wiwe kuko uvuga gutya na gutya na gutya na gutya na gutya arabanza mva mbese byose arabimbwira yego akajya anyongorera ngo ba Evode batanumva yego akajya anyongorera ibyo ndi buvuge ngo batabyumva nyine donc hari ukuri ba Evode batari bazi cyane hari ibintu byinshi yabahishe yarabibahishe kubera ko bari bazi bari yabibahishe yego this nuko ndangije rero niko kujya kwitangaza makuru kuriya ndabivuga gusiki ubivuga utabishaka ariko urabivuga kuko numvaga ngiyewe nanamaze kwica mvuga ni kimbeho ariko nitanira amafaranga ariko nibonera iki amafaranga yego ndangije rero ubwo mbisojwe maze kuvuga kuriya niko kwa kutambikana nawe ibiganiro birangiye angurira icyakoza ibyo kurya ndarya nari ndi kumwe na mushiki wa Efrem wo kwa nyina wabo grace na Evode bibese nako na Efrem bibese mbaza wa mama uwo mukobwa nise
ko nchimbona bwije twari turi kimironko hari inyuma inyuma y'isoko ku tent ko nchimye bwije kandi nge nkaba nakurewe utahaheye arangije arambira ati ngewe tinge mbana nura mama nura mu papa ni kwa isambira no mitamubwira ni se narabita nanga kumwereka yuko ntarinzi ko batabana mwereka ko mbizi ko babana ndamwanise mubaheye tikomeru ti ko meruka batabaga inaha babaheye ngo baba hano hafi nuko byagenze rero arangije kuko Ephrem Grace amubwiye ni se wabaye muhaye telefone yawe Ephrem aranabyanga aravuga ati mfite hamayinite ngomba gukoresha ti nzayamuhamayinite narangira ngeze mu rugo rero niko kwandikira SMS Grace mbonye munsi yanyijeje ko kutabibona wo kubona telefone nabibonye andikira message none wagira ngo na amafaranga mwatse atavuga ngo na message ndazifite ahita nyandikira message arambira ati ntago bakubwiye ko ari kuwa mbere ndavuga nirekane negereze wenda telefone amafaranga bizagira gute bizaza siri byanze gutyo Grace bwo biba biratuje niyo njya no kumamagara niyo njya kunyandika mba kuvuga ranje ahubwo iyo ngiye kumamagara umbe kunara mugura ari umwana mubi yongeye kumpamagara ari kumbwira nyine kubyadani nge sininya kubivuga nago ninya kubivuga ko nabwo amfite grace uretse gato aho urihuse none se umaze kuvaho ngaho ya amafaranga barayaguhaye na ya touch barayaguhaye umva natashe na bus nageze no mu rugo saa 3 z'ijoro saa 4 n'ukuri pe si ukubabe nta amafaranga bigeze bama na telefone bama kandi na telefone nari mfite aho hari umugabo kubamya ko bari banambiye ko ndi bubitahane noneho wumve ntacyo natahanye cyarangiye byarangiye byo bakomereye utabikoze batabiguhaye naratuje ngeze mu rugo uwaruzi ko nagiye ngiye kuronka bimbajije ndamubwira nti yewe ndategereje gusa mutondera ko byagenze n'amafaranga banyemereye ahubwo Grace akajya numaho intumwa amaze kumva ko nzajya ku kinyamakuru kindi nkajya kusaba imbabazi Roje nkavuga ko batahe n'amafaranga bampaye yego anumaho mukuru araza kuneka mu rugo Grace mbishije ko mfite abantu mu matwi bari kugenda bavuga ngo nzajye kuvuguriza ibyo yancizemo arangije aramamagara ari nimugoye arambwiye ati nindamuka nkwamagara nkakubwira ngo nakwemereye ibi niba uzabihakane yego nibaza ikintu gitumye abimbwira ngo naguhamagara wenyine unamamagara ngambwira ngo yanyemere amafaranga ngo yanyemere telefone nyine ngo nzabihakane naguhamagara we nyine Grace we namamagara ngo nzabihakane nora vase nzabihaka gusa nanga kubitindaho ubwo yanamamagara ni mugoroba ahubwo ari mu gitondo ni nabwo namutinye ubuze ikintu numvishemo ubwo birashoboka yuko yara ubwo yaragushutse akwereka yuko ari buze kuguha amafaranga na telefone aravuga ati buri ubwo ntabimuhaye ashobora kuzajya kwitangaza makuru akabivuga akamvamo arangije atagufatira naraguhamagara akubwira ati ninguhamagara nkubwira ko nakwemereye telefone n'amafaranga uzabihakane ubwo yarahagambire kukurikodinga hari kugira ngo ibyo bintu nujya kumusebya azagaruke avuga ngo ntibabihakanye zamura telefone ntabwo ibyo byo kukodinganye nari mbizi yego gusa nyine none ubukiye bwaho nibwo ahise amamagara akabimbaza nanjye ngahakana ugahakana nk'uko yabikubwiye kuri pe nanjye ngahakana ako disi ubwenge bwari bwaragiye umva se ikibazo njyewe wenda nanubwo ndi hano kubw'amafaranga nshaka imana niyizi uko umuntu azabaho nanubwo ngira ngo musebye cyangwa ngo mwitakane nk'ibyo yankoreye ngiyewe rwose ikintu cyambabaje nuko natananshimiye ibyo yankizemo namukoreye nawe amafaranga ntayaguhe niyo telefone niyo telefone ntayime yarangiza akandikodinga yamara kundikodinga baba ndi yumvaga ko aribo bangi inama zo kuzajya gusaba imbabazi ashaka kubanteranyaho rero gute iyo rekodi yarayindikodinze amaze kuyindikodinga kuko yaramaze gukura amakuru ko tubiganira muri urwo rugo yuko yanyemera amafaranga nayame arangije afata izo rekodi nanjye kubera ko numvaga ko tubiganira nabo muri urwo rugo yaramamagaye nyine ndabihakana ahita yoherereza ya rekodi uwo Dani
Eh. Amaze koherereza iyo record Dani. Niko none Dani ambera mwiza. Ahita yoherereza madamu we. None ayoreje madamu we garasa akimara gutekereza hari ko Dani ayisomye. Yese ayisiba kuri WhatsApp. Kandi ubwo ngubwo Dani yoherereje madamu. Kandi yoherereje madamu. Noneho madamu we. Ni nk'ifoto ya postinze ejo bundi kuri profile. Ngiye kuyikuraho nsanga ahitongera yikuraho ariko ndayifite. None umva madamu we. Ubunda gafite nkibitse kukwe. Azi grass wariwe. Yabikoze kugira ngo ancamekanye nabo kandi dusohoka mu muryango umwe n'izo nama batazazingiye kwaka ariko yabitekerezaga. Dani wakimara kubyumva yarandakariye cyane. Kajya yancaho ntanamvugisha. Gusa umugore ambere imfura mbere intwari arabwira ati nyamara garase si mwiza kuri wowe. Ni gute mwavugana kuri kodinga? Yarangiza akaduha rekodi yavuganye nawe aduteranya aduteranya. Umva namwe se byagenze ute? Arangije ahita yinyumvisha. Ndavuga tuyusu umubyeyi ni dayimoni ni shitani. Ndamubwira ati ubundi koko tuvugishije ukuri. Ibi bintu ubwo byaba ari ukuri. Yakagombye kunteranya n'abantu kugira ngo mbane n'abantu mvugana nabo nabi. Ese arajya kuzibumvisha. Ayobe wisezana agiranye nanjye. Ayobe ko ari wabimbwiye ngo nzanabihakane. Kuko noneho ikindi kibazo rero. Ngiyewe nahise grace mvanwerurira. Birakomera hagati yanjye nawe tuwanandikiranwa tuwanahamagarana hagati yanjye na Garase. Muvuga uwari we umva. Garase man arangije aritakana ngo nta rekodi numvishije Dani. Arayihakana. Arayihakana umva. Rwose numva n'ibihamya birahari arimo arihakana iyo rekodi. Yego. Arihakana amaze ubundi ndahiramvuga ni narayumvishije n'amatwi yanjye kandi ubizi ko ari wari waraye mbwiye ngo nzabyihakana ibyo wanyemereye byose. Ndamubwira ni nta cyiza nkubonye imyaka 11 tubanye. Nta cyiza ari amafaranga narayabuze ari telefoni warayinyimye kandi ni ukuri. Hanyuma mbere yaho gato yarambwiye ngo reka nguhe gatushe. Ndamubwira nti si utuvugisha ukuri. Urama telefone ya gatushe waranyemereye touch. Byibuze nabwiye n'abantu ko wanyemereye telefone nini. Baravuga ngo iki? Ese kwiyandagaza kuriya ku isi yose mbeshya hejuru yawe. Nibinyoma n'amakomenti nagiye nsoma mvugwaho. Kugawe ni comment 208 nsomye zose mu kanya gato bakwisindaya bari kubatuye umugore afite abana batatu kubagabo batandukanye atarimo arabeshya n'imipango erega buriya abantu bafite umwuka wera n'ukuri pe nubwo nubwo dukora ibiganiro tukicara gutya ngo tuzi ngo abantu ngo turimo turabigisha harimo abantu buzura umwuka wera n'ukuri pe wicara gutya akakuzumiga mu mwuka akavuga ati no akora ni ibintu uvuga umuntu atiriwe ajya mu mwuka akabona kuri murabeshye ose brezi hari nk'umwe turi kumwe muraba umve ko nari umwana mubi nawe yarahinduka yaragenda aramubwira ngo sinari nzi ko wasajya kugitangaza makuru kuri angaje kuvuga ko rejiye muteye inda none naramubujije Yesu aranyihakana aranyitakana neza nkira hasi kumugaragara ndavuga ni umuntu utarashimishijwe byibuze nganyurwe n'icyo namukoreye sibuza ngire nimpuhwe nganarebe ibyo navuzweho kubera we nica nyituye nashaka nimba wenda nge nawe tugiranye biriya simbone naye mafaranga ubuzima bwanjye burangiritse amahirwe yo kuba umugabo wanjye yabibona atabibona ni makeya n'ubundi urumva urumva nari nabikoze mvuga ni naho yaje n'amafaranga ndayabonye nta kibazo numva bari bamaze gutwara ubwenge dise nuko nangije rero grace angira umusazi gutyo niyo mpamvu navuze nti wasanga hari n'abandi yagiye ambe avuga ko wenda nabyibwiye nijyanye ku itangazamakuru kura yarambujije n'ukuri Brazil simvuze n'amafaranga pe kuko nta nubwo ntiyatekereza ko na kwako ndahamya nashidikanya ko bana yamuhaye akayirira nane namubwiye n'isi yo telefone urama matushe byibuze wamaye na touch ya 20 ko zihari niba utanafite ubushobozi
ukagurisha ho gatushu uri kuvuga ukanyongerera ukangurira taci ya 20. Arangije umugore muzima aratuza birarangira burundu ntiyongera no kumamagara. Ubu ntimunongera no kuvugana? Ne twavuganye duterana amagambo anyurira ngo ndindushye ngo nararushye ngo ibintu ngiyemo ngo simva ngo nzabyicuza amagambo. Ngo ugiye mu biki? Ibintu ngiyemo nyine ngo byo kumushyira hanze. Eh warabimubwiye kujya kumushyira hanze? Nge naravuze nti ngiye kuvugisha ukuri. Mvuga ibyo wankoze mvuge nibyo wanshyirishijemo mvuga ukuri arangije umva ama message arahari nandikiranwe nawe. Ntabwo nigeze nyasiba. Arambwira turindushye tuzansaba imbabazi arashimana Brezi. Gusa njye byibuze ndagira ngo niruhukire na rojambo hokeho ambabarire n'abanyarwanda bambabarire ababonye biriya byose nanjye nago yari ngiyewe ni roho mbi n'umuryango wanjye umbabarire n'umugabo wa mubabarire gwa gutenga umugabo wanjye nana bibona azambabarire nanjye singi nago ari ngiye pe nabiguyemo ntazi uburyo mbiguyemo gusa nsabye imbabazi roje yego roje nsabye imbabazi n'umudamu wambabarire nivanze mu bintu by'urugo rwe birukiri na rubisi rwose eh waranaruvuzeho urugo rwe oya nabwo byabura kuko grace byose n'amabanga agendaga mbe n'umugome n'umugome cyane kuko yajyaga namamagara Grace yajyaga ahamagara umugore wa Roje nanjye akampamagara akaduhuza umugore wa Roje atazi ko ndi kuvugana ndi ku murongo akamuvanamo amagambo ntagakwiriye kumva nkanjye utari mu by'urugo rwabo urumva ko rero ni Roje nambabarire n'umugore wambabarire mbivuze mbikwiye ku mutima ni umunyabyaha ndabyemera gusa Imana nigibasha gutaguka bera umuntu agakizwa. Imana ni nyembabazi humura. Irababarira. Imana ni nyembabazi. Iyo yemeye ko umunyantege nyine. Mama wacu yarabibonye. Agira agahinda agira umubabaro. Avuga ati dore n'icyo ngicyo usaruriye kuri uriya mugore imyaka yose twamukuhavuze ngo umureke. Katwima matwi ti gusa Imana itwikuruye kugira ngo ugire gute umubone. Yego ihangane. Ihangane kandi Imana irababarira. Imana ni urukundo. Gusa nyine tujya tukunda kubwira abantu ngo barinde ubuhamya cyangwa se twese turinde ubuhamya ariko Imana kubabarira kwirababarira kandi n'abakurikiye nabonye bigera kuri cyo n'abantu benshi 10,000 ariko bari bose bose uko bangana Imana ifite ukuntu yabatwikurura ibyo wavuze bikashira muri bo ugatangira ubuzima bushyashya utariho umugayo abaturanyi nabo bazabibona yuko wasabye imbabazi kandi rwose abantu bose bamenye ko wabeshye Imana ikubabarire kandi nabibagereho ni ukuri Imana imbabarire yego Roger arabivuze ariko ntukajye ugireka akaguruka kandi uri imbere y'abagabo nzi ko bitagaragara wase agusabye imbabazi zamura mikrofone yego azimuhaye se wase ansabye imbabazi maje kumva izo nzira zose hariho n'ahantu namenye yuko yavuganye na Grace ko agomba kuza kwica umurenge wanjye njyayo mvugana nawe ambwira ibiguzi Grace yari kumuhahereza ndabifata ndabimuhereza aribyo 10,000 yavuze rero ibyo byose urumva ko byari bifite akagambane kari kabihatse urumva ko nanubatse Grace yagomejeje ku rugenda aho urugo rwanjye ngira ngo narabivuze kenshi ngarashaka ngo kuzarusenya akabyitakana ariko n'ubundi bisubiye byose bigarutse mu nyanja inkuru nibwo zitangiye bushya hanyuma rero njyewe wase ntago nareka ngerwa rwose pe ntago nareka kumubabarira kuko akinsaba imbabazi mbona yanditse message nabanjije ngiye no kwikangamo mbanza kwibaza se uyu muntu ni wase ntago ari we mbona azanye n'indi mbona haje n'indi mbona aranamamagaye mbanza ngiye no kwikanga so rero ni
ndumva atari rimwe cyangwa ngo se nka kabiri nubwo baturoze ariko nyina cishagamo nkahumuka hari nk'incura nk'ebyiri namubwiye mubwira ububi bwa garasi ahubwo nange agatungurwa no kubona nakubitanye nawe ibaze ndamubwiye ngo cikana n'umuntu nange nyina cikanye nawe yaza kahanzanga nange nagiye nkamusanga nta buruzi rero burenze ubwo ngo bwa nyuma rero wase ntaturisha umutima we genda ndamubabariye umutima wanjye wose pendetse na cyane rwose ndamubabariye na cyane bitari rimwe numva ndamubabariye ndetse cyane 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 urakoze cyane reka tuse nk'abagana ku musozo ariko byagiye bivugwa cyane yuko ukiri kumwe na Grace mwari mufite gahunda yo gukora ubukwe mwibanga ubukwe bwe mwibanga kugira ngo abantu batazabimenya ariko ku munsi wo kuwa gatanu ejo bundi ku itariki 16 umuntu umwe wo muri Amerika yaranyandikiye arambwira ati umuntu witwa Grace yanyandikiye ansaba ko namutwerera amubwira ko ngo afite ubukwe ejo ubwo hari ku itariki 14 icyo gihe yanyoreje invitation yamuhaye anyereza na chat bagiranye avuga yuko afite ubukwe kuwa gatandatu ndamubaza nise wamutwereye ati njyewe ati nyuma yo kumenya ibivugwa kuri uriya mugore nabonye ibye rwose nta mani murimo ntabwo nakohereza amafaranga umuntu umeze kuriya ati namwihoreye ubwo rero ndamaze se wamubajije ahantu azakorera ubukwe nkazabukuberamo nkazabugutahira nkakubwira uko ibintu byari bimeze ati kubera ko ntari bumutwerere ntago nakwirirwa nanamubaza aho ubukwe buzabera ku cyumweru rero nibwo nabonye amafoto angeraho nabonye amafoto abiri ya Grace video ye ntayo mfite nabonye amafoto abiri ya Grace ni amafoto nyine nahawe gutyo agaragaza Grace yambaye kwa kundi muri dote ukuntu biba bimeze muri dote kwa bimeze ndetse arimo aranambika n'umubyeyi we cyangwa se umubyeyi w'umugabo arimo amwambika n'urugori cyangwa se ikamba gutyo hari abantu se wenda waba warabonye nk'inyuma cyangwa ngo ubone ni nk'akantu kagasa nk'aka nta bantu nabonye nta bantu nabonye ku mafoto nabonye ifoto imwe yakenyeye ngira ngo nsenze nk'uyikwereka di sa nk'unyereka ndahita mbaha amakuru ni iyi ngiyi iyi foto y'ingiyi ni ifoto yabereye Marene umukobwa uwitwa Valens yashatse ahangaha yarari Zambia ahangaha yarari Zambia uwitwa Valens uwitwa ariko mana ndasetse pe uwitwa Valens yagiye Zambia aragenda atereta y'umukobwa arashaka uwo mukobwa niwe Grace yabereye Marene yes ahangaha yari yamubereye Marene iyi foto nta n'umuntu utayizi uramutse unayishyize kunuza ku ipure ukayipurending nta muntu n'umwe utakubwira ino foto muri comment hanyuma iyi foto ni nayo n'ubundi iyi ngiyi yakurikiyeho ahangaha yabaye asa bashoje ibintu bya dote uwari wabaye umubyeyi w'uwo mukobwa Zambia Grace ayifatiraho donc amufatiraho ifoto ibintu uri kubyumva amufatiraho ifoto ngenda kubwira ibintu nzi amufatiraho ifoto arazerekana nuko ubu bukwe ari ubwa Zambia kandi kuri stat agaragaza ko ubukwe ngo bwagenze neza hehe akerekana tuno dufoto tubiri ahagana he ni sizi foto ebyiri zanyu narimo arabereka iyi ni ya Zambia nira nene urabona imikenyero idasa urazizi se
urabona imikenyero idasa ahubwo azizifata utazifite nini nyine utazifite izifoto nini kugize ubimbwiye nkayita nkwereka urabona Roger aragiye ku murongo mwe ubu nakintu ubona mu mwaka izifoto ndazizi kuko nazibonye muri telefone ya mukuru wa garasi yabukoze ibyo nange yarabimbwiye duserera maze kumubwira nti ngaho ryoherwa no kwishingira ku mugabo w'abandi kuko nari namaze kumenya kabana na Ephraim arangije nyandikira SMS arimo arambwira ati ti mariage ejo yarabaye yahise abinyandikira tumva ati mariage ejo yarabaye ariko nuko amaze kubwira uwo mu diaspora yuko afite ubukwe ejo uwo mu diaspora asanyoreza invitation yamuhaye invitation wabonye imeze ite bizabera ngo kuri handi kuri tente bahita hari ya sekunuza hari ya munsi ya beka nyine ni kimirongo ntabwo nsi kuno hiye mu gitondo nazindukiyeyo hari ubwabaye saa 2 nayo impicaye hari ubwabaye nk'umuvumba murabizi ko abavumba tuzinduka ngeze nsanga ubukwe burimo babantu biturukira murenge harimo ubukwe bw'abantu baturuka murenge urabizi ko bagira tente ebyiri ndabizi haba tente imwe ibepfo akaba na tente yo ku ruhande gutyo iba hariya munsi ya beka neza iyo munsi ya beka nasanze nta bukwe bwahabereye iyo hepfo nini sangari mukwe bw'abantu biturutse kimurenge ndabaza ni umugore nuwe umugabo nuwe barambira bati hano ubukwe ni umugore n'uyu umugabo n'uyu ngo nise uwitwa Grace ari hehe ati ntabwo ko afite ati ntabwo kwe twabanya nasanze umukobwa ushinzwe iyo ntuza iyo tente aramakanira burundu umukobwa munini kamwe kwa bwabereye mwijuru reka okay noneho rero wowe sa nkwicara hariye icara ibi bintu urumva ubwo yarimo atwereza mu diaspora ubanza yaratweje nk'aba diaspora nka Veni uwo ngo akaba ari umuva makambwire ibi bintu nta bubasha mfite nta nubushobozi mfite bwo kuba umuntu yamanura umuntu ngo amwicaze hasi ariko mfasha mikoro nkwere yani ibyo pe ni yicare ne yicare ndamwicaje impamvu aho yahereye gute umuntu ashobora gufata amafoto yabereye Marene Zambia agahimba inkuru agahimba inkuru njewe nkanye nk'umuntu uri kwakira Yesu n'umukiza bushyashya ejo bundi barambateza bundi bushyashya uri kumva gara ndakwicaje nkwicaje ahangaha niho nkwicaje kuko ibinyoma byawe byose twabitahuye uri kumva neza ejo bundi Grace yaricaye n'umugabo we Ephraim babana bitemewe n'amategeko muri kumva njyewe mwamutumye njye mvuga uri kumva arangije amajijeje ubwo kwicara apanga nawo bita Ephraim umugabo we aramubwira ngo hari aba diaspora batwemereye iki amafaranga uri kumva neza ntago rero tugomba aya mafaranga kuyahereza ngo arangire uri kumva njyewe mfite amakuru gatanu kugana nubwo mubona natache mfite ariko ndayegeranya yose Grace arangije hari aba diaspora bagera nko muri bane bamwemereye ko bazamutwerera abeoherereza icyo bise evitansiyo ariko evitansiyo basa nk'aho bakoreye nka kopi isa nk'aho mbese nk'iyiteka mutwe yerekana n'ahantu ubukwe buzabera shagara mwicaje ahangaha ndahakwicaje intebe nyiguhagurukijeho intebe yo kubesha intebe y'amagambo intebe yo kuruga kumva ko uri umukozi w'imana ntatwe ubwacu ntago turabere ariko mwicaje aha kuri iyi ntebe iyi ngiyi iyi Grace arangije barapanga bamajijeje gupanga bujuje neza atangira kugenda afata ibintu byose aboherereza
nimba mwibuka iyi nuza ntago yigeze itinda aya mafoto ntago yigeze atinda kuri statistics yahise yakuraho uzi cyatumye yakuraho nuko mbere ya postinze uri kumva neza abantu nukazi kabantu bakiyafite ba Zambia cyangwa se umva bano muri Zambia mwari muri muri abukwe mwandike hano muri comment vuba mwandike mumbwire nibi byo mvuze ngewe mbeye nabandi bose garasi yahaye ano mafoto mbere ko aya sohora vuga ngo nayo ubukwe bwiwe nta bukwe bwabaye habe nta bukwe bwabaye nta nubuzaba ahubwo irindi kuri rihari nuko ari gushaka shareka mbabwira mwabadi yasipora mwaradufashije pe mwaradufashije nange nge mwaramfashije ariko mwanga gufasha abantu babwiza ukuri mugafasha ababeshya pe uyu mugore yahise avuga aravuga ngo njyewe kubw'uko ndi gutegura ubukwe kandi nta bukwe buhari abwira umugabo ngo reka dushaka uburyo utubona amafaranga abagore bawe bari gupanga kukuzanira abana kuko bari bamenye ahantu Efremu aba duse nk'aba bacika twigendere donc bari gushaka amafaranga agomba kujya hanze umwe mu bagore ba Efremu ariko ma baraganiriye ejo bundi nta bagore benshi ntihagire nge uneribuye umwe mu bagore ba Efremu baraganiriye ejo bundi aramubwira ngo ntago uzongera nyuma y'iminsi ngahe uzumva amateka yanjye yuko ntakiri muri iki gihugu bivuze ngo bari gushaka amafaranga yo kujya hehe ibugande naho bazajya ndahaza baravuganye n'abazabakira ndabazi n'inzu bazabamo irimo gushakwa barimo barashaka amafaranga yo kugira ngo bahaguruke bagende badiaspora muhumuke papa murakoze harayandi makuru ushaka urafunga kamera dutahe cyane funga kamera dutahe roje mu bintu twumvikana nge ntago nigeze nkubwira ko nkeneye makuru rwose urabizi niyo wanyihamagariye ahubwo niba ashizemo umbwire dufunge kamera funga kamera none se roje nibareze wase ni icyo kintu wumva wifuza ndeka nivugire ribu niki wayisaba ribu ni ukuri ni ukurikirana abantu babeshya bitwikiriye imva ijambo ry'imana ubuhanuzi bw'ibinyoma kubw'indamu zabo icyo nicyo cyonyine nabisabira ugize nk'umugisha ukaba wicaranye na grace na nari biri ruhande rwa nicyo wamusaba nicyo wasaba grace niki nasaba grace none se cyambe no kuvugisha ukuri akanakizwa kandi nge nuko namushyira mu muryango wanjye yarangiza agapfukama akabasaba imbabazi kuko nawe yarabakomerekeje na muno muzima mva none se byibura urumva byibura Yesu yarakwambuye imbaraga zari zikuri urumva byibura uri muzima ubu ndaguhotse umutima wanjye ndumva wera nimo ndavuga icyuma n'ikigaruka sinzonye kubabona nayo we narujemo umusirimba imbere y'Imana Imana yo mu ijuru ibyumve Imana yo mu ijuru imagarareho ibinshoboze hehe na garasi hehe na garasi ejo nitonze nzabonamo umusirimba ndi ndayamanitse ndatsinzwe Imana yo mu ijuru ibyumve hehe na garasi nibyo yirirwa nyurira mbwira ngo ngazantumira mu birere by'abazamusaba imbabazi azategereza amaso azahera mu birere ngenda mumenye ndamusobanukiwe aranyigaritsa ngize umusazi niyirire niyibereho yandiriyeho cyane ubufasha bwanjye yaraburiye yarambwiye ngo nacyo murusha niko yambwiye ngo n'ubundi ngo nacyo murusha ngo ndindushye ngo yewe nkumva ngo cyakoza ngo urarushye cyane
ndamwangane nta kibazo ndabizi ko ntacyo nkurusha atari kumenya yuko wandiriyeho iyaba ndukira mba narakize kubwo nge mba naratabawe kera ariko nawo garasa ari gutuma nabara ubyo bira niyurangiza n'iryo shuri rya byibuze nubwo bufasha abantu banyihereye butanangiraho nkirangiriza kwiga byari kumfasha ariko nukuri nubwo ari kuvuga ndabaravuze ngazire gusa byari ukunera bwo bakugira ngo nazavuga oya andi makuru yanda hari nubwo ngo yareze ibinyamakuru byose byamukozeho ibinyamakuru kuri byose byamukozeho ngo yarabireze sinzi rero ubwo impamvu ya ejo bundi sinzi umuntu umwe navuganye nawe yabwiye ngo namusabye imbabazi ntangariza abanyarwanda ko navugana na garasi nago mvugana na garasi papa yego papa sibyo none warakaye kuva izi swaga zose zatangira ngo ni ngo ni yes papa eh numva izi swaga zose zatangira ntago ngiye mvugana nande na garasi niba mwarumvishije recorde uriya mu mama yamataga ngo nzasaba imbabazi garasi ntabwo nge nigeze nge musaba imbabazi n'isogonda niri na rimwe kuko sindanavugana nawe abana bwira arimo amajwi atarayange nimwe bajye bapfundikanye begeranye harimo amajwi atarayange ese urumva ariko muri abahanga hanyuma rero nge naho nigeze nsaba imbabazi garasi ariko ahantu numiwe neza yakoze ubukwe se brez ngiyewe uziko amakuru na yayoberwa bisubira karamo noneho ukomeye uziko mbirakariyemo ubuse abose ariko mana ariko mwaba diaspora mwe hewe katata we baramutwere nyine agomba kwerekana ko ubukwe bwabaye bwiza yewe narye sha Rekamba bwije. Sinzi umuririmbyi waririmba ngo ngabayivuga nabi ngo bayibeshera ngo mubagire inama barekeraho ngaho. Sinzi undi muntu none wo muri ADEPR wateye koraze aravuga ngo karahiye agahuru ka Diamond. Ngo ubuturo bw'Uwiteka buri hafi kuhagera. Hanyuma rero nacyo dusoze ikiganiro. Uwase ufite imyaka ingahe? Mavuta 99. 99? Ufite 25? Ubwo niyongejeje. Uracyari muto. None se wafashe icyemezo? Sibyo. Ugasenga n'Imana ikabigushoboza dore ko nta dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga Imana ikagushoboza kabisa rwose ikaguha gutera intambwe ukazavamo umudamu mwiza ufite umugabo ukubaka urugo rwiza sibyo rwose Imana ikagushoboza ntuzongere guhura n'ibyago byo kongera kubyara umwana udafite umugabo subona ko ukeneye gusenga Imana ngiye ndakumva cyane cyane pe nukuri nibyo ndimo Imana imva sinjaga kongera ukavaho igitutsi cy'abantu bakwita indaya nukuri pe nukuri nabo mva sinanabarenganya pe nta nubwo sinabarenganya ariko Imana iryo zina yari gukuraho kandi bikagenda neza mu bubasha bwa Imana irabishoboye nukuri usenga Imana rero nukuri kandi nigeze kubwira roje ndavuga ni uriho imbaraga z'imyuka mibi myinshi ariko nawe nuko oya nago nabihakana imyaka 12 utangiye gusenga utangiye gusenga ufite 11 hari ugije 25 oya watangiye ufite 14 gutyo ndumva ni nka 14 umara imyaka 11 uri umunyamasengesho ufitemo abana batatu ntago uri kumva ko ufite indi myuka itari itava ku mana cyane cyane kuko ni imivumo ya garase Brazil ndakubwiye ngo abakobwa twabyirukanye na garase muri groupe ya garase yatuyoboye ni ukuri ndabihamye hari n'ababivuga mu bo turi kumwe habakabyemeza ni ukuri nabo babivuge nk'abangaririmo nta mukobwa wigeze ashyingirwa nta wigeze agira ubuzima bwiza twa umva nk'uko ari kuduseza ngo turinde ushyi nuko abizi ko turizo kuko yazi tugize nta wigeze akingirwa twese twaruhiye iwacu mfite ikibazo kimwe wowe uri aho hirya kuvuga ngo umpereho umva ni ukuri nawe arahari ikibazo mfite cy'amatsiko ni iki none se byibura garase we yateye imbere afite ubuzima bufatika ku buryo uvuga uti ni umukire ameze neza ubuzima se ahubwo ararushya ari we
Nawe ararushye? Ahubwo ararushye ariwe. None subwo ako uzuko bafite abantu babazirikiye. Ahubwo ararushye ariwe. Ahubwo nugusenga menshi. Mara mufite abantu babazirikiye. Imana ikatuzirikura. Sibyo gusa Brezi. Iteye Brezi. Imana inteye gutinyuka garase. Imana inteye kumenya uwari we. Utazanye ibiziriko nanyo mu nzira ikirana. Oya ingezeho. Imana ingezeho. Ingezeho. Nukuri. Mana. Nabariya basigaye. Bakiri inyuma y'uriya mugore. Ndahamya nashidikanya ko ingezeho nabo bazavayo. Oya nukuri Imana. Akuzu nukuri mufite nyamara nge mufite ibiziriko Satani yabazirikishije mwitwa ko mukorera Imana nyamara Satani ahubwo wamugani agahuru ka daimoni nigashye mu izina rya Yesu. Mufite ahantu muziritse kandi abantu menshi baraga bavuga tariki y'imisirimbo iki cyuya kiri ahantu aba bantu barimo barakorera Imana. Abantu bagahora babivuga mukanga kubyumva bagara bavuga atahantu aba daimoni mukanga kubyumva. Nukuri. Kira cyumba cyarimo abazimu. Imana ishimwe umwuka w'iteka arakora. Jyewe grace yageze kunumira muri kiriya cyumba cyanyu. Ndyamye nijoro Imana yambwiye ati hari ntujyeyo. Yego pe. Nari buze kubwiriza igihe hari indera. Igihe hari buze Silas. Yego. Silas byahise ni ku murongo. Sinajyayo hari imbere. Ubwa kabiri agaruka nabwo yatumiye uwitwa Boaz. Wari kuzira rimwe we na Boaz. Nabwo nari kuzana na Boaz. Izo nshuro zombi. Imana yarambwiye ati hari ntujyeyo. Ariko ntiyambwira impamvu yaho. Arategereza ko ndibuze sinaza. Yari nayo batangarije? Singaho. Sinaza. Murumva yuko rero iyo migozi yanyu. Nitoke mu izina rya Yesu. Yarayikurinze. Iho muri Yesu yarayikurinze. Iye. Yarayikurinze pe. Gusa Imana inkuye yo ndayishimye. Muhumuri. Gusa nanone nyine twese turacyafashe igihe mu ntambara. Nta muntu n'umwe wamaze kugera aho Satani atatera imyambi. Ntimwumve yuko ari mwebwe muri ahantu hakomeye cyangwa hagoye. Ariko Imana ibakuye aho ngaho yabasha kubinjiza no mu bundi buzima. Byibura mukanabuhuka mukaba imitima yanyu itabaciro. Akuzi gukora ikintu nawe ubwaho utazi impamvu gikora, utazi imbaraga zibigukoresha, ugashiduka wakoze ibintu nawe ubwaho utazi ibyo ari byo, kandi byibura ntihagire n'ikintu biguhereza no mu buzima busanzwe. Ni ikibazo gikomeye cyane. Ni ikibazo. Ariko twasoza ntavuze kuko ndabizi ko turi gusatira umusozo. Abantu turasenga. Kandi koko by'ukuri Imana twemera niyivugira ahiranguruye. Ikavuga ati bana banje, ikavuga amagambo ahumuriza imitima y'abababaye. Ariko uzatinya umuntu uzajya guhanurira umuntu akamujya mu matwi. Yego. Ngo no gucungira umutekano ngo ubuhanuzi ngo bw'umuntu Imana imuhaye. Uzi ikintu gitumye mvuga iki kintu? Nanze nzenze kuvuga uburyo yakubitanye na Ephraim. Sinabivuga. Ariko ikintu reganze nk'ukivugaho mu munota umwe. Barakubitanye bakubitanye hanyuma agenda mukuruza ubuhanuzi. Bwa mbere mbere babonana yarambajije ngo ariko ari Batista ngo kuba hafi yanjye. Ari Batista nuriya ntatubona umuntu umwizero umacinga duke wibogari ari uwe. Tambwa rero Batista wena ntago ngo umuzi cyane ariko mu mico ye nzi ko hari byinshi yagiye agufasha Zambia kugaruka imibereho mbese byose yagiye agufasha. Ndumva rero unatwereka watweretse watweretse Batista. Ndumva wakomezanya na Batista arabyanga. Avuga ati oya ndabona uriya ari we areshaho turabona ituza. Noneho rero bongeye guhura bwa kabiri yahise ajya kumuhanurira amuhanurira amwongoreye. Bwa gatatu umugabo yari yageze mu rukundo donc bivuze ngo ibintu byose nari nshatse gushyiraho umucyo ko iki kintu abantu
abantu bari guhanurira abandi babongorera aya matoro nashaka bice amatoro agifite ubuntu bwo kuba asigaye niba Imana ivuze ntivugire ahirengeye ikubwire ariko ibintu byo kuza ukazya mu matwi ya Brazil ntago uzinga Imana ivuze ngo iki keshi cyane yagiye natwe nk'ibyo byose yahanuriraga waze yabimubwiraga amwongorera ibyo yambwiraga anyongorera nundi nabandi ntago rero mwabaga muzi ngo arimo aravuga iki murakoze naho kuri Batista njya kuri iyo tangazamakuru ubushize nge nyina ari kungira izo nama ngo nzabona undi yahise amugaruka aravuga sinzi wenda nimba nanabivuga gusa ntabwo yabivuze mu buryo bwiza garuka umuharabika bitewe n'icyo ari kunshakamo kugira ngo antere imbaraga n'umurindi wo gukora ibyo ari kumbwira ndi bukore mbwira ati nanjye ti wa wundi tuwabonye ukuntu tudutandukana vuba vuba ngo yansabye ibijyanye n'umubiri ngo werere ngo mu buryo budasezera nyine wumva ari kumuharabika biteye ubwoba ndavuga ni wa munganira ubwo arimo yamusabye ibirenze niko kwita mwanga ubwo rero urumva ko nawo Batista yaranamubeshyeye kabisa reka rero mbashimire cyane mwebwe mwari mudukurikiye nshimire cyane Uwase ndetse na Roger Imana ibaho umugisha nshimire cyane abantu baje baherekeje Rongine na Uwase ariko kandi nanone nababwiye ko nta kiganiro kimwe nzigera nkora kitarimo inyungu z'ubwami mwabyumvishije ko ibihe binini tumara tuvuga ngo turimo turasenga wa mugore we gigira impungenge z'umugabo wahanagiye uhora avuga ngo agiye gusenga buri munsi mwe n'umwe n'akaza kakareka ubushize umugore wa Ronje yatubwiye uburyo Ronjine bamuhaye akazi keza ko gufotora no gufata amashusho akageraho akavuga ati aka kazi nkavuyemo ataho kugira ngo ndeke kujya kwa Grace ataka kazi nakareka abagataya atyo icyo gihe watakaje imibereho bagabo mutinde cyane kuri none n'abagore bavuga ngo bagiye gusenga Imana ishimwe ko yakoresheje na Perezida wa Repubulika ariko gusenga ntago ari kujya mu bibira byumva gusenga ntago ari kujya ku misozi gusenga ntago ari kujya ahantu hagiye hatandukanye ngo uherere gusenga urusengero rwa ruzima rw'ukuri rukwiriye ni umutima w'umuntu aho wasengera Imana yakumva ibi bintu mujye mu byumba mukajya kwiherera mugasenga muri abagore 15 n'abagabo 7 mwabyumvishemo ubusambanyi buri hejuru mwabyumvishije bityo rero ni mukanguke muwe maso nta kintu batatubwiye aba bantu muri kumva uburyo wase yavuye mu ishuri ngo ni ubuhanuzi akava mu ishuri akajya kwicara kwa Grace Ronjine we mwaramwumvise ibiganiro amaze gukora n'ibyinshi yarangiritse ahantu hose n'ubu ngubu kugira ngo abantu bongere kumugira ikizere biragoye kubera kuba amaze kumwangiza ariko Yesu arahari igisubizo ni ukujya muri Kristo gusa Imana ikongeka karema ubuzima bushyashya mbabwire rero iki kiganiro cy'amasaha 2 dukoze buri muntu wese udukurikiye akuremo isomo kandi ibi bintu mujye mubiganiza abana banyu mujye mubiganiza abagore banyu mujye mubiganiza abagabo banyu mube maso Satani ubu ngubu yamaze kwinjira mu itorero rya Kristo na mbivuze nabi yamaze kwinjira mu idini hari abantu bari kuvuga ngo barashaka kuvuga mbaye mikorofone imbere ya kamera inyuma ya kamera hatira fata mikrofone bari bubikora okay murakoze mu byukuri natwe nago twavana nta kintu tuvuze nka group rumuri bamwe muri twe gusa ibi bintu igihe gishize umuntu ari inyuma y'ikinyoma ahari impamvu bitabaye mbere kwari ukugira ngo natwe tugume dukusanye mu by'ukuri rero iki kintu cyabaye kuri Uwase na Roger nkanjye bitewe n'umutekano wanjye narababaye njye nkimenya ko Roger yateye Uwase inda narababaye najya mbona na Roger abyina nkavuga se buriya gute abyina azi ikintu yakoze nanjye rero
wase tuziranye muri iyo myaka yavuze hashize igihe kinini byabaye ngombwa bitewe n'ubuzima umuntu aba yirukamo umuntu atandukana na wase kuvugana kuri telefone biribana genza guhura na wase nyina hetse birantungura ko sinamubaza mu byukuri nange numvisha makuru musibejo ahwihwisa wase yatonganye na wa mubyeyi we iki niki numva nta byinshi nabaza grace numva ko nge nakibariza wase wase bibuza yuko yemeye kumenera satani ambwiza ukuri ndamubwira nti ko grace yari inshuti yawe ni gute ibintu numvishe ko nange umuntu amamage kuri telefone ibintu numvishe byagenze ute wase arambwira ati runa nimba nawe uri kukitso cyagarase ndakwiyamye nagerageje buryo ki nturisha wase arambwira nawe ndamwumva ndaenda mugani wase ndakwanze umve ko nkwanze warakosheje kumva wari ukirikiye miliyoni zingahe zituma ujya inyuma y'ikosa nkaririya amahanga yose aziroje nakurikiranye ubukwe bwiwe mbona yafashijwe n'abantu bakaze ni gute wajya inyuma ya kira kinyoma bite byawe ku muntu twari dusanzwe tuzi kuko muri groupe ya mbere twe turi bamwe muri groupe ya mbere yajyaga aza kongorera nk'umuhanuzi buriya Brezi hari igihe ufite umwuka w'Imana ariko shitani nawe arakora buriya hari akantu roje avuze ngo abantu bahanura bongorera mu matwi birumva ni ibintu bihaye Imana rero ngiye nkeka ku cyanjye giti yazanye ibanga izira mu mandiko. Kandi kavuga ati nimbwira ikintu roje sinwa ko n'umuturanye akimenya reka muhi ibanga ry'akandiko. None amandiko yabaye turufu. Iyo mudasinde ngibyunzwe bije amandiko ngo ntaboneka. Ura mubyeyi yagiraga defakaza yabona ufite urutsinga yabazi kuri umuntu koko nawe w'Imana. Agashashisha buryo kinimba yarakoreshaga abazimu nabwo akumva imbaraga ntuzaho zigiye. Yareza ubwo yabashaka kuba ari umuntu ari buhiryandika akaza kakongorera ati wandike 15 cyangwa wandike 20 tewe n'umubare yabaze oya twebwe muri groupe ya mbere twari dufite umwuka w'Imana ko twebwe hari abantu bifataga ntashatse kuvuga bakajya ku misozi bakajyana n'umugabo w'uriya papa Shema batandukanye Imana ikabamenera amabanga y'umugore we yazabimenya agahita afata abantu bose bajyanye ati runaka na runaka na runaka muraryamana ni gute mwifata mukajyana kandi twebwe nta mavuta twabaga dufite yo mu cyumba tutagiye kwishabikira ku mpande ibyo byose twenda tumenya amakuru ibaze Brezi nimba umuntu w'Imana ni uwo mukora n'umwemera nk'umuntu w'Imana ni gute umuntu ari kwandika amandi ukaza ukamubwira ngo rekeraho ibaze cyangwa akaza akakongorera ati n'urugero wase uze kwandika amandiko saa munani ubize ute ko saa munani amandiko ari bumanu ongeraho cyangwa se agakubwira ngo Brezile mu bantu bari bubone ryandiko uri muhi n'umuburemo cyakaza akavuga ati nararitse umushyitsi nguriye yambaye ishati itukura n'ipantaro ya move uze ko mu mandiko uri bubare ntuze kumuburira ryandiko iyo abaguteye umwuka w'Imana warabikoraga ariko hari harimo abantu zibagifite imana agatapanga isa yo gutaha materana ataranye naye asaya muhaye kwandika mandika itaragera nubwo buryo twagiye tubana n'uwo muntu ariko ubwo nkimara kumenya makuru ya basa namubwiye kubizi kuri umuntu tumuzi kuva kera ko yigeze gufata akabuye kagasarabwaye akakazirika urudodo twinginze kuwa kane akagashyira ku kidirishya akatubwira ati abahanuzi mu gitondo bazinduke bafate inguni kubizi ko yatiteye ngo harimo umuhanuzi waje kuroga abana ko yatiteye yaramufashe byarangiye agiye ku idirishya afata ka kantu akakaba ngo rwose ngo dore ngo muhaye imbabazi z'uyu munsi ngo mwababyemwe ngo ntimureba iterano ryose ririyamira ribonya ku kabuye ati koko bwari uburozi afata umwana w'umukobwa afata umwana w'umukobwa ndakeka ko wenda yaba yarabaye umugore yazabona iki kiganiro aramwandagaza ari umwana w'umukobwa aravuga ngo agikuzimu ngo nini fomo yacu yazijyanye kuzimu kujya zitwake rero Brezi ni ibintu biri mu mitima yacu gusa twebwe bamwe na bamwe twaje ba groupe rumuri umva turasaba abanyamasengesho bafite ingufu batuziture kuko twaraboshywe umubyeyi wubatse urugo iminsi 3 wamenyanye na Grace rurasenyuka ni uwo mwanya umugabo wubatse urugo iminsi 3 mwavuganye na Grace rurasenyuka tunasaba
tubona ro gusaba ribu n'ababishinzwe badukurikiranira abantu banze kunywa inzoga banze kwambara amapantaro ngo nicyaha banzenda gufata ibindi bibi ngo nibyaha bakiyorosa ijambo ry'Imana rwo batazi kurisoma ni gute yera mu gitondo uhanurira abantu bibiliya kunaniye kuyisoma byo bintu ntaga ari byo idukurikiranire itwinjiranire abantu twarohamye ntawe yashobora azi gusoma se rero hagataho uzabigerage nk'ahantu bigenzu bigenzu hagataho ngaho dusabye abanyarwanda bose basenga Imana ibahe ijisho ryo kureba uri umubyeyi nta mana afite ntayo ahubwo we bitewe ni ufasha umuntu ibazuje muri groupe ngo se ko numva ngo groupe muri kunuka ngo mamwa kandi ukenyere ku 200,000 abantu boherereje abantu b'Imana ngo babohoke nta nisabu nuguze ngo uhu mukene iyo ndamu ntago tuyikeneye icyakora cyo nkatwe twajaha turakeka ko nta yindi nkuri kizituri inyuma nta ningaruka tumutezeho twe twabashije kubohoka tumeneye satani grace nta mwuka w'Imana afite naho ari nabona n'iki kigano bizamutere kwihana nibyo kumva yakumva ku rugo rw'umuntu rwajya hasi kandi nawe kuba kabyara munane abayumva ko uko byamunane nawe byakunani twabohotse twaje kwitangaza makuru twabohotse grace n'aba diaspora bose bamureba nabo yawe mu kibo umunganiye umuntu arabona Imana inkiriyemo ahari ubutabazi haraho Imana imvanya hari nahishyize arabona mbonye umuntu nyunganira mu buzima ntago yanyishingira kuko ntago bishoboye grace n'ubushobozi bubashije abashijwe guhabwa ngangezo ntabuma angira inama yo kuba natandukana n'uwo ndi kumwe naye ngo hazaza undi gusakijijwe hehe none icya kabiri ari gufata abana b'abakobwa yitwa ngo ari kutoza agakiza yirirwa barisha nkari amafoto ngira no kubatangamo amapasta ariko iyi nkari amafoto yaraya postinza postingamo umwana w'umukobwa ndamuvuga bitangabire aramupostinga yambaye ikanzu y'umufiye isatuye gutya bari muri tent idekoye ira foto yiyicaje umukecu wa kumwambika mu mutwe yari ya postinze ngo nahoraga njya kuvumba amashimwe yabandi ngariko none ngahi nukuvuga ngo we rero yumvisha ubukwe bupfuye agira igisebe ari gupostinga amafoto yirata kandi yarangiye kandi ndirega cindirega we na ngenge ngiye no ku bantu baba diaspora ejo bundi hari ba mbere ejo bundi ahangaha vuba hande ndetse ibyumba bigikora hari umu diaspora wabonye amateraniro yacu abona twese turabashonje akaba hari umuntu yahaye ibicuruzwa rwa mu Rwanda hariya waruraza azabona iki kiganiro arahita amenya amakuru arangije haramubwira tero hari umuntu nahaye ibintu bya depo utuye aho ngaho hafi aho ngaho uzagende aguhereza ibintu byo kugira ngo uzagaburire abantu bawe muri groupe barashonje amwemerera amajerekani ane ya buto nari imari papa amwemerera ibiro 200 by'ubugari amwemerera imifuka 5 y'umuceri amwemerera ninuza n'ibishyimbo imifuka ingahe 5 amubwira tuzajyeyo umugabo aragenda arabimuha yarabimuhaye papa urumva ukwiye yuko uwitwa ukwiye yuko wenda uwitwa Dani atarabohoka uburozi bukimurimo ariko niwe muntu batumaga ngo ajye kuzana ibyo bintu uri kumva neza baragenda ikintu bakoze iyo mivuka y'imiceri yarayigurishije ubwo buto yarabugurishije ibyo bindi n'amafirikoma navuze yarabigurishije yazanye ubugari 200 mu babitanze narindimo papa uri kumva neza pe rwose ninjye muntu wadahaga bazana n'200 by'ibishyimbo arabesha ngagaburiye imiryango 700 uri kumva mwatanze mwagaburiye donc urumva none se ubwo fata ibirijana by'ubugari urijana by'ubugari se byakwira abantu bangahe none se nyine ufate n'umufuka w'ibishyimbo wagendaga ubugari washyiragamo ibikombe bibiri ibishyimbo washyiragamo tubwizanye kuri duvuge baba yari abantu 100 ubwo burese baba bamuhaye ikiro kimwe
bose bose baratashye nimbarwa none nadahaga ibikimbo ibikombe bibiri nkubugari ibikombe bibiri nibyo ngibyo nibyo twabahaye ubwo miastpara araho ngaho aratuje ngo yagaburiye abantu ntago twariye we yakoreye umugisha we yakoreye umugisha sha ndumva rero ni byinshi na ama episode ere gufite ibintu urabifite rojo urabifite rojo urabifite ubwo uburozo busazi ngizimba tangarize ngo ibyuma bya groupe biri ku isoko cyane pe ejo twarabibonye ejo twa abana babyikoreye ejo twabibonye abana babyikoreye abana ba mukuruwe twe turahaturiye aho yataye nyina aho yataye mama we aho ya inzu aho yataye mama we niho ibyo bintu biri ejo twahuye n'abana n'abamukuru babyikoreye na za mikorofone ahubwo muhamagare ribu mujye kure ku bintu barabigurishije njewe nari mfite amakuru yuko biri ku isoko ntago narinzi ko byagiye ejo bari babyikoreye uri kumva ikindi cya kabiri iyi nkuru igikubita murabizi ko yimutse akajya kuba ku Ruyenzi biranga arangije ya nzu bakodesheje mu Busanza niyo yagiyemo abana manande na Ephraim mu Busanza hejuru yanuza yaka rero umanutse za samuduha hasi sese mu gishanga hejuru ho gatoya aho twaraye twagiye gufata amarene niho baba uri kumva rero yiza n'ibintu byo gukangata ngo ubukwe ubuhe bukwe ngarihira abana amashuri abana nibagenda nibiga mu kuri groupe hariya mu ntuzaza mu Busanza yirirwa abeshya abeshya isi yose ngo umwana wa Dani ngo amwishyurira amashuri ngo ariga byahehese ko bayamuha akirira ahubwo reka ngo mbashimire cyane murumva ko ibintu byo birahari ariko gahunda iriho nuko tugomba gusengera satani abana bakinjira mu buzima bushya reka ngushimira cyane Roger ngushimira cyane nawe uwase Imana ibagirire neza kandi mwihangane nimero zanyu cyo zishyira hano hasi umuntu zifuza kubavugisha azabavugisha hanyuma uko kwiza kw'Imana ukomeze kubana na hamwe mwese hanyuma muze gutambira ya mahoro reka se mbanze nsenge nsenge nago burashira uburozi reka buracyakurimo cyakurimo dusenge Mana turagushimiye cyane ko wabanye natwe reka iki kiganiro tugize gikangure benshi abantu bahumuke bamenye inzira ukuri n'ubugingo ryo Kristo hanyuma bave mu byitirirwa Imana nyamara nta mana irimo ahubwo harimo imbaraga z'imyuka mibi reka ineza n'ubuntu by'Imana bikomeze kuba kuri wese kandi ndinginga Imana kugira ngo yishurire buri wese kugira ngo tumenye agakiza twazaniwe hanyuma tubohoke rwose mu izina rya Yesu ijambo ry'Imana bavuga ngo mwese abarushye n'abaremere muze mu mutsange ndabaruhura hanyuma undi mwanditsi aravuga ngo nuko intimba zacu nizo yishyizeho imibabaro yacu niyo yikoreye ariko twebwe twatekereje yuko yakubiswe n'Imana Data kandi azira ibyaha byacu ndakwinginga mwami Imana ishobora byose kugira ngo umenyeshe abantu bawe umenyeshe uwase umenyeshe Longino umenyeshe abantu bose badukurikiye yuko intimba n'imibabaro byacu Yesu yabyikoreye ku musaraba hanyuma igisigaye gusa nuko twemera Kristo akaba muzima bwacu hanyuma tukabohoka rwose kandi urabishoboye kugira neza abantu bawe kuko Kristo amaze kubikora igisigaye no kubyemera ndetse no kubyakira hanyuma tukabohorwa ugire neza buri wese kuko kuzo ko Imana kubane n'umuntu wese kandi ndakwinginga kugira ngo uhindure ubuzima ha uburyo buri spirituel ndetse no mu buryo bufatika kuri Longene ndetse n'uwase mu izina rya Yesu amen.